Aya basi namba uno nigarukiye icyamamare cy'Imana hari ukuntu mara gutya nkavuga nti reka mbe mfasha karuhuko mbe nduhura mu mutwe nkasiga hesuri zibyinira ku meza zizinga intare naragiye agiye gushya narababwiye ngo izina ryanjye ryubahwe mu gasobanuye bakise gute hamurasi hey mama mugeni niwe wampaye no filime reka tukushimire mama mugeni hope line sport bibutsa wanagiye akagwa ibikoresho bya sport by'ubwenge ariko mbere na mbere filime bayise hamurasi filime y'uyu mwaka akagende kasutse muri iki cyumweru kaboneramo ni byamamare gusa urabubona ariko Akshay Khanna Amisha Patel ni byamamare dutangiye gute amafaranga turamafaranga For King ngo ntashaka gukora akazi sinjya nyina n'akazi buriya filime ziba ziharabwa umujyi mubaza impamvu mutazibona ntabwo ngiye nyina n'umushahara wenda rimwe na rimwe Bobby Deore hayo koko Akshay Khanna ati bamwe mu baherwe ba mbere mu Buhinde top 10 yabo bayikoze cyangwa se abakiri 10 ba mbere Amisha Patel John River cyangwa se Nshuti Joseph nawe yakagarutsemo bimeze bite Atumwe mu bakire bakomeye cyane mu Buhinde harimo uwitwa Raj Singhania. Raj Singhania ngo ni umunyenganda ukomeye cyane mu Buhinde ibinyamakuru byirirwa bimwandikaho. Nkaranyura ujye kubona mu binyamakuru by'umwanda kwe bati cyakora hari icyamamare kikiri gito gifite n'umufungo wacu. CEO PDG muto wagasobanuye. Ati Raj Singhania yaguze amato. Y'amato manini nyina hambaye cyane. Raj Singhania mu binyamakuru baramwandika. Buriya regi wakoze ibikorwa cyangwa ukibikora ntagutana n'itangazamakuru kuko umugabo hano bamwandika mu binyamakuru hari ugenda agacamo inkuru zimuvugaho akazimanika ahantu amwigaho avuga ati uyu mukire wakize akiri muto Raj Singhania n'indi twe ntago tumuzi nuko dutangiye filime yacu mwibutse ukeneye kwamamaza kuri izi filime zacu uhamagara ku cyicaro gikuru cy'agasobanuye mu Rwanda bakita Rock Entertainment noneho nimero uhamagaraho kugira ngo uzamamazwe mu dusobanuye twose ni 0785568331 niyo yonyine uhamagara ukamenya kuri buhabwe serivisi nuko tugatangiye bimeze bite rero bimeze bite nuko tugatangiye abari hanze mubanguka dukomeza twica magini twirira isi wibutse izi filime uzigezweho na Rock Entertainment irimo ibyamamare bigiye binyuranyuranye koko Safimbizo na zo abo baremi shaho ni ibyamamare byinshi zaba hari stage ubundi ati ingaragu y'umuherwe cyane ibaze ngo ni umusore w'umukire twa Raj Singhania nibwo ibinyamakuru byandika ati ariko ni umukire koko akura bavuga ati ariko ruka ikatagira cya dore inzu wisigereranya nimwe utahamo wisuceceka ikibazo cyawe barakwerekana urugo rwiza cyane barakwereka hari hahiye koko ni ikirori ये तो कमाल हो गया मिस्टर हाय वीर तंगश मिस्टर रुस्तो भी एक साल में इतनी तरक्की करते हुए किसी आपको थोड़ा बहुत मुंह कोड़ गोस भी नहीं बिगी मुंगा अरे तुम जिस करण मल्होत्रा का बात करते हो उन्हें तेज़ रस चली कराने में रोता मुफ़का तारा जीप गाड़ी लेके हमारे घर का चक्कर काटता था उसे ज़बान गाड़ी मुरुगी वाले का तमगी जीप पर आऊँगा हो मुंगा बढ़िया नंबर कुकर ना बात तुम्हें मुचिरोरी जिसके साथ करण का शादी हुआ है वो पुरी नहीं हुआ मुकुम का सकरान यारों को ये नहीं वो सामने छोकरा छोकरी का जजा गैरा ना नुएनो कुछ किशर में फरांगे इन सुनो नियबा यू मुचिरे इसमें करण और प्रिया गाना गाता था आती चो जे करण यार अफ्ते बांदी चुरांगा बान अब्जिना री टिटी पुराओ नि वाहोंगा Yaka sani dore titi brawo ni wazo ari umubyinnyi bavugaga ngo yari umukene ngo yarakize mu mwaka umwe ubwo we na sheri we ngo ndetse n'ubukwe burekereje umusore bari kumuvuga ngo ni titi brawo ni ngo yari umubyinnyi ariko ngo yakoze ubukwe we na sheri we ndetse ngo baje gukira mu mwaka umwe Yaka sani yamanutse gutyo umugabo ni icyamamare na filime tugiye gukurikiza mu kanya na yayirimo yitwa Divangi niko turi bure mu kanya bashan shadi mubarak Mr. Karan Shukriya. Felicitasiyo ku bukwe bwawe umugabo ugakize mu mwaka. Ikindi se dance troupe se is bangla ki tarah. Ese kuwa ragafasha wari umubyinyi ubikesha ndi. Ni inzu nini ihambaye. Eri taraki ka shere sirf priya ko jata hai. Je mu nchimira insinzi nagezeho n'uyu mugore wanje Priya. Agar inka saath nahi hota
Jecho wala nukuchiri ndoto Aliko na mufti ndoto zanje na abuzabi mamu Apne safalta ka pura Isu wa mugoro mugabo weka kucheshi nsinzi ye ubiju mvute Wese meni kuchne hikia Amurukundu rukunchi kandina chona koze Jicho wala nukujenda mwanzira ya nyeretse No more questions Akani kwa uja ichama marimuli kuchifa ya kuchireki Ititipu rauni ngu kubijina mjaju kumuchiza Ngu karafat kwa Nikasen Kitni kush nasib he Nikasen nangu na abjizi ila shari Nichaha Ubi tumezene za karani Ibyo dufite byose nibyo twashakaga. Sibiye he kitu mbere paso. Je ubukungu bwa mbere mfite n'ukuba ngufite Sheri, amafaranga ntayo. Kya tumamesha mutse itnahi pyar kare. Ese te kuzankunda gutya Sheri. Ni titi brown. Kya mushi isitara chahoki. Ese te kanzahora ndu mukundwa wawe. Ee. Kanguka Priya. Kanguka. 8 baj gaye hain. Sambiri sageze kanguka. Jana hai. Ugomba kujya mu myitozo kurepeta kumba umushonje arotaga rya w'umukobwa yarongoye na Titi Brown ngo barakize. Priyane karane kaza. Umva Priya, nje nago ndi karane ndi kacari. Kangu ku mukobwa yarotaga we na Sheri we bababyininyi ngo bakize. Tu! Are yar ka. Ah, nari mfite indoto za hatari. Arabana nzi bajya barota ngo babaye roke. Bahere kuri babandi batangira banyigana banyiba dusirenge. Kumbe turo barotaga ngo yakize yifite akamodoka kababura. Bangal hon, bangal hon. Kamu nyiptu ni wanu cingu. Mereu per kaca kiu pegah. Gusto aku cuma naik minyak. Ya full pegah. Lumko kitni bar boleh ke suruh. Naku ni curo singa. Luka sufu sama honi hon. Saya semua suruh mukshiri wya tu yeh juli aja kafuzi honi. Abang kami ni ramaz. Salah pergi. Aku je upar jalan ni dete hon bajana perta na muzhe. Emang putik kafuzi hon nuku anzi kunzamu ke kuri mukshiri ya. Wah, jbar aku bushi si kunzamu ke juli. Nega, kalau kau kujau gaya to. Dalam semua itu suka suruh mukko abga esok unda kanzani linda. Niramazu. Jarau Priya kar. Sawa. Mumiro titanu pura raba yitegu yituji. Priya slow mela. Okay, bye. Bye. Kupi na chile fatu jemu nyetos. Baba chile kuri pita na babji ni. Musore ni nura uji shachi shangham ni mengi se. Kali mangkay. Jena uji shachi shachi. Oye suba suba anta baje. Uyu mujinga wajira ngo najarja amasambira bari hanafuza ibihoni n'ijyana. Rustom asta tayar hai. Aji chakurcha ri kubja tegu. Ye bachelo pe kai ko bara. Chura kari raba nari kwa chiri kari. Amun loga pe bari. Iyo no ye mojinya na aji ngutu raba ri. Mumukore. Ye chur ho jinga pam khawa na. Ye dono ladki ghar se chala. Ya. To hame ship pe jane ke liye free ticket. Ya thurore. Aye. Yo kudu tanji filmi ya aju. 1, 2, 3. Titi Brown. Ya aji ngutu zi chipe. Na abantu nyine bifite aka groupe ni bande ya bitoza kubyina ibyinira bakire. Ya bande nyine ivuga tutwe tujye tubyina babyina mu makwe bakarya no mu makwe. Bajyana no dusenda mu gakapu. Yawa, ari mu mundo tike lekin expressions. Umva uburyo muri kubyina ni byiza ariko mwe uburyo mugaragazamo ibintu nyine imburi kubyina na kubyina ubyina neza ariko uraka yudasika. Uta feeling ibyo uri kubyina. Fite ikintu cy'ingenzi cyo kukubwira Sheri. Barakundana wewe na Titi. Akintu cyakubwira. Aje tum suit me kamaal lag rahe the. Uyu munsi nakubonye wambaye ikote uberewe. Tumne mujhe suit. Maze imyaka ntambara ikote. Je Titi singira ikote. Aje maine bahut acha sapna. Iki gitondo narose Sheri. Mere pas bangla hai. Narose dufite ikizu kinini. Tumne ik bari. Dufite amamodoka wagira ngo twabaye Rocky. Ni Titi Brown na Sheri we dis abifuza kuba nkanye. Icyo gihe wari ufite company y'umuziki imeze nka Rock Entertainment uyoboye ya Danje. Sheri izo ndoto rero nkenye sasa umukobwa iyo uzikura umukene agatangira kukubwira ngo yarose wakize abameze nk'uri kugira ikintu akubwira Sheri reka turebe basi ko baza kuduhitamo tukazajya kubyina mu bwato bw'abakire tuzanarya mu bukwe Lekin audition mein hamara main competition Jojo Fernandez se hoga. Jena agumanga ichishujui, nanti ma groupe tuzahangana chiretse groupe ya Jojo Fernandez. Aha! Ako kanu mura kawonye? Joko bahut experience hai. To kya uske paas experience hai, tumhari paas josh hai, passion hai? Umbi chinyanzi nuko tukwe dufu tushache, tunabikunda minu minu dukora. Dukora mangwa nijoro tuzatsinda. Ajie kumirusha nungwa. Bana bashe kuitosa. Ni groupe, ni Titi Brown, na Sheri wengwa ni Priya. Ndetse ngo hari ubwato bw'abakire bugiye guhaguruka y'amato manini cyane koko abarimo abakire ndetse bari guteganya ko bazahitamo gurupe imwe mu irushanwa rigiye kuba iyo gurupe imwe nizabyinira abakire Abriasel ki koye zarurat nahi hai nama vyo kwitoza irushanwa ryahagaritse Fernandez ka trip ko bina audition kai final kar diya gurupe ya Jojo bahisemo amarushanwa atanabaye din raat mehnat karke is audition maze iminsi twitoza ngo iryo rushanwa rizabe tujyemo none bahisemo Jojo Mekushoka singane shipping ya Malik similunga Jenjiye kujenda mwure nuwa mga witaraji singani Uwa mga bahorari bisi Bisaba kujenda mwure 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 Jenjiye kura nuwa mchire Yuru mga bukato Nikute
atubwira ngo irushanwa rirari barangiza bagatoranyamo abantu twari guhangana irushanwa ritabaye bimeze bite wagiye kureba umukire uwo mukire ngo bisabaga guhera ndevu ngo kandi ntabwo yaboneka mbere y'ibyumweru byinshi Bobby Deol mama we hariyo koko Bobby Deol iyi filime nkwibutse yasohotse uyu munsi nako imaze icyumweru Good morning Dadima waramutse nyogokuru muri kimu n'umusore ndacane computer we ndashaka kukubona mwana wanjye just give me a minute mumuno tumwe mama musuri there you are dadima ndakubona nyo gukuru camera on kar shiro camera y'imbere wana nkurebe shiro camera ye kya huya bana rakha hai tune apna bal bikhre hue daadi badi hui imisatse ko mbona nasuku ni mbese kar raha hai isliye mama nari nyiri muri sporo But as usual, you're looking wonderful. Ari kwe mama urasa neza nk'ibisanzwe ni nyogo kuruye. Ye bata ki tu Jaipur kab aa raha hai. Dadi. Ikiraho ko ntakagiza cyane umenye kugiye kuza muri Jaipur. Uske wapas aate hi na. Uske atu bwacu buzaza cyumweru gitaha. Nzahita nza kugusura muri Jaipur. Wo tera khyal rakhta hai na? Ati darshan ari kukwitaho. Dadi ba mujhe uska khyal rakhta. Oya mama ubwo ninje umwitaho. Wo har baad nimwita mama nimugire ngo nimbogo. Ibyo bimbanguke ariko ni nyirakuru byose ni bimwe. I know. Lekin wo dil ka bahut acha hai. Ura musore no muntu mwiza kumutima nari bije. I got to go now dadima. But yego kurubaye rero reka nsubire mu mirimo yange narindimo. Bye bye. Katururi. Darshan Saxena age? Ji ha sir. Bolo hall mein aap Darshan Saxena bahajese baragutekereje hanze. Iye jise kehte hain. Kumbe ha kuri no bantu bari kuganira. Ad bhaiya ko bahut pasand hai. Raj rwose ngiye aranyimira cyane. John River Chuti Joseph yaje. Icyayi kimenika. Kya kari imisi biganza. Urakora iki wa mupampi? Governance. Umaze imyaka myinshi ukora hano. Ni kuri cyo buno buryo umena mi cyayi usirifa abantu. Reka ngwana guri. अरे इस मामूली सी बात की वजह से मेरे घर में आग लग सकती थी उसी को भी ना मिलूं जो कूमेन ये चाय बिशोरा गुटकी किंजू यांजे पम चाय यहाँ गिरी और आपके घर में नूने से निगुते ये चाय चाट कुई किंजू याव सिंपल सा लॉ ये भी नूम चोरोशे चाय यहाँ गिरी ना यहाँ गिरी थी इच्छा अंबेरे इच्छा ही चिगुए कुम्बेन दवा जी चिरा सिगा ही चिजी सिप्जो मैं चिरा मुरुकी चो चिजींगा दे मैं लिपस्टिक का दाग समझते हूँ मुकोरा वाजी चो चिजींगा ची चाय अरची तिरंजनी चिजींगा चारों जारे फुरे जिने गुनु मुकोब लिपस्टिक जिने गुनु मुकोब गवांसम अरुआने ना जी Umugore agira ngo namuciye inyuma. Kutkuje karne ke koshish karti. Umugore wanje ashora kwiteyahura cyangwa gatwika inzu yanje. Inzu yose igashya. None se ko tuzi kuringara gutararongora uwo mugore uvuga n'uwo. Ati shadi kawuye. Shadi hoge hoti. Oya navuga gandamutse mfite umugore nyine. Ni ikigo ryica. Oda dashan. Kiske ghar ke jalne ki baat. We muravuga ibici sha darishani we. Darishani ni. Actually main John ji samjha raha tha. अगर फिर भी ये लोग नहीं समझे तो देखना इस घर में एक दिन बाढ़ आ सकती है और ये मत पूछना कैसे मेरा दिमाग खराब हो गया जो तुमसे पूछूंगा पूछ के देख आज नरीम भाई मुसासि को कुबसा तुजेंदे ना बपका सुबह सुबह मुचिरी तुमसे तुम्हारा मुतो मुचिरी तो तुम तो क्या जेंदा मुरी तुम तो फ़ंगुए जुरुंगा तुम जेंदा मुरी वीकेंड शुरू फटी मिया हिमान yagiye kugenda mu gitondo arabanza agashyiramo akaririmba ashyiramo akaririmbo ka papa cyangwa kitwa ngaho agenda kumva ni umukire ari kumwe n'umupape we ibipanga bifunguza telekomandi ese wazanye kopi z'amasezerano twagiranye na bwa bwato tuzaca Malaysia duce Singapore katurore ibwa bwato bari bunini cyane koko umusore yaje mu kazi avuye mu rugo iwe ni umukire koko Aptitude kwa Singania Group Industries. Good morning. Asahan. Good morning. Umwana muto yarakoze. Ariko ngo ni ingaragu twabonye mu binyamakuru binyamakuru byirwa bimwandikaho. Kinyamakuru kitamwanditseho nago gisomwa. Umva nago twaguzananya ko umusore muto abasore bangana nawe babaje kumushaka. None se nahura nawe gutoya nago bishoboka kiretse cyumweru gitaha. Ntago ajya apfa kubonana. Mimi muje unse ko zaruri bat karne. Please agar ni kintu kingenzi cha kuganira na boss wanyu Singania nago bishoboka guhura nawe. Kandi ubwo baramuruta ibaze ko jamari mikoroje nangana nkari hano aruta Chris Brown ejo ndi narabitekereje ndumira nagiye kureba gutya abona mikoroje aruta Chris Brown sahab logo ke liye hai kaam lift ho da ye lift ni ya boss gusa namupaga suijam shiv prasad banyita gauri shankar gauri shankar
अरे गौरी शंकर हो या शिव प्रसाद हो क्या मिकोरोशन इरजो जिनर को सिर जा मिकोरोशन इरो सिर जिनर जी सच्चा ने उसने बाम निंदिरा ने फिर गुरन मुच्छिरे गौरी शंकर जी ऐसा कुबे शिव पर रूम बुकीर मिकोरोशन सिर्फ ये मालूम करने आया हूँ कि आपने सिंघाने साहब को किस फ्लोर पे मेरे से सिंघाने आकुर रखुरी निफ़े कंगा ठीक है रूल है हम बताते जो क्या कंपनी नगत कोई मेरा कुफ़ुगा अनु बोस सकोरे अब अनु बतूर से हाँ जरी कर आपको नहीं बता सकते कि सिंघाने ना को ना कुबगीरा को बोस वाच कोरे रखुरी निफ़े यमा कुमियाबी सिनाबी कोरा कंदु को चिरा फुजे ठीक है सवा मत बताइए ओके निम्बु ताम गिरा निफ़ा कोरे रहो यमा कुमियाबी पास सिंगीरा कौन से सेक्शन में गए ये जैसे कुरियो निफो उकता गा नहीं जब हम आपको ये नहीं बता सकते कि हमने साहब बस वाजे मुझसे कुरियो निफो यमा कुमियाबी ना बुद्धि हुई कुबीर कि साहब अकाउंट डिपार्टमेंट में गए वो सुना है तुम गिरा कच्चे मुरी डिपार्टमेंट मनो नोया या कॉन्टेबिलिटी रूप बना बिकूब गिरा कांडू गुना बिगुचिरा बिफुस स्ट्रिक्टली फॉलो आह तुम फमते जो कोई नहीं भाई इस मामले जहाँ मत जो कुत्ते हैं कुछ चीज़ अच्छा लेकिन फिर भी पता नहीं हर आने वाले आपको जनी बसा कौन वही रिश्ता मत जो को गुत्ता बच्चे सिवा में यहाँ उपस्थित हुआ इंजे बारी बोली जी कुछ बच्चा हफ़ुस उसको नहीं शुभ जाबा ये बीवी आई थी मुकुल वो चुप रह रही है पूछने पर भी हम बस इन चुनाव मिली होली नांगा कुआं मुक्की चोपड़ा साहब अपने ऑफिस में नहीं बल्कि स्टोर रूम में अपनी सेक्रेटरी के साथ यहाँ मैं शिविर उपचार मुझे शक्कर में उपचार सिक्रिटी अरंजी शाह दावड़ी सीधे स्टोर रूम में इससे जब मुड़ी स्टोर साहब को सेक्रेटरी के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया अब उस सांगरना सेक्रेटरी इसे पता चला होगा चिरकुई फम उनको गद्दार होगा हाँ हर उम्म कंपनी जिबुरे वो मिनी जमा बांका नो निसे ये जो अकाउंट इब्चे विरोप जा कोटा बिरिते भी कोरे निबुरी जो अचांगी भी मुस्सू बता सकते हैं क्योंकि ये तो साहब के बारे में है ही नहीं इब्चे ना भी खूब गिरा ना भी ना पोस में जो है ना लेफ्ट में है ना राइट में इब्चे विरो ना गुबी निबुरी जो सिबिरी ने उमोस हो जिए दुई तुको मिस बिरी ना हारू कत चलो चलता थैंक यू रखोज रखोज मिकोरो शिवे यूं भी शिविर उपजा पोस पड़ता है आखिर दोनों नाम है शंकर के कथुरोरे जय भोलेनाथ का कोटा बेचने के बाद एक्स्ट्रा टिकट यूं कुछ चुप जाए जेबी संबंधी मत चिमेंट चीज़ तंत्र कहीं कुछ मुड़ बड़ा बगा तुम गावे नहीं सकते उबगा तुम गा चुप गा मसे क्वाम मर बेरी यूं कुछ जनों मुमास उयेरी हनु बराहूर नुमगा ना बांगा नेर कुगुरा नहीं बिरा कुछ लोग हमारे क्रूज में कंफर्ट के लिए ट्रेवल कर रहे हैं अब वो कंफर्ट हमारे क्रूज में वर्ल्ड क्लास है सर बस यहाँ से आपको लोगों को फायदा सब विरोध होटल से भी मिल सकता है बुरा बगा तुम क्या चुरा सको मिस्र को सिंह और तेरी इंजीनियर इसलिए इसे लोगों को वहाँ आने पर सैलिस्टेशन मिलना चाहिए नेता अनुभव मुझे को बड़ी बुरा चुरा सको बाजू से इंटरटेनमेंट सर इब्जेरे चिरंजन से लोग कुने से सब उसकी सबसे बड़ी यूएसपी है एग्जैक्टली atibyerekeranye no kunezeza abashitsibere buze ko bari mu bwato ni byerekeranye no kubabyirira uturutse mu departement aki kamli ke kisi na departement nimwe ndimo muri company yawe nta nubwo basaba kuzi ndanam karan malotra hai banyi tatu ti brown karan chata wa mi minota 5 tukaganira katalog entertainment se ibyo ngiye kukubwira ni byerekeranye no kunezeza abantu nyine kubabicurangira kubabyirira 1 minute sakena क्या कहना चाहते हो तुम उरशाकु वो किसी शा डांस ट्रूप है जेफ्ट ग्रुप पिप्सी ना बहुत सारे डांस ट्रूप्स की देते हैं गांडी बा ग्रुप पिप्सी ना मुझे उगु ले अप्लाई किया था नरा प्राय इनसे को मुझे आने मेरे इनसे मिचने बुक्का तुक्का हुई हाँ बगा कुबी रुशनुआ आज सुबह ही हमें अरे कुबी तो दबा तुम की रुशनुआ री तराबा वो भाई इससे मैं ग्रुप है जोजू सर मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूँ कि आप उच्चे से रिजंगा है वो आमगाना हो इस सीफा अंगूर सक्सेना कोको नोकोरी ये कोई नकुमा क्रूज को सेल होने में सिर्फ 7 दिन रह गए हर बड़ी चुम्बन रुचिम्बन की रुशनुआ री भी नको उबगा तो वहाँ गुरु फिरनांडेस का ट्रिप जो हमने सेलेक्ट किया है जोजो जोजो फिरनांडेस रोने उत्को ऐसे मुकुमेर तुरकर मुनी मुंबई कि जोजो फिरनांडेस के ट्रिप के सामने हम ग्रुप पे अच्छी चिरनी जनी है जोजो सर आपका क्रूज भी तो नया है फिर भी लोग दूसरे सक्सेसफुल क्रूजेस को छोड़कर आपके क्रूज पर ट्रैवल कर रहे हैं क्यों सर इसलिए सर क्योंकि आजकल लोगों को नया पंच है atabani mpamvu uri kugenda mu bwato bwawe nuko batashaka kugenda mu mato yandi yarasanzwe ku bwato bwawe ni bushya bivuze ngo nawe ukeneye ikintu gishyashya ukeneye na groupe nshyashya pana gufata iyo ya cucu abana bato bafite amaraso ashyushye nakwinginze mpa amahirwe ngaragaze ko mfite impano awe mwana ku bwato nimba ari bushya groupe zacurangiye ahandi sinzi ishaka mushake n'ababyinnyi bashya mutegure irushanwa mutegure irushanwa jojo jazz jojo yaje kwimurika uramubona ariko jojo ngoba mwita Jojo Fernandez irushanwa ryaratangiye abana baza kwimurika grupe iri buze kuba iya mbere ni izajya kubyinira abakire izajya kubacezereza yeee katorori bimeze bite ni uko tugatangiye ababyinnyi baje kwimurika barabyinnye koko iri ni irushanwa abandi barabareba titi brown arareba bana nyine niko kazi kabo ukunezeza ingagari hey ni ugucezereza abakire ngo basusurutsa barya yabo ninjye muntu ubundi ushimisha abakire nanjye ndi umukire ubundi abandi bantu usanga abakire babishyuye ngo babanezeze ariko bitaracamo neza ariko ngiye nezeza bagenzi banjye abakire basigaye bavuga ati nta handi hantu ho kurira ubuzima kuri filime za roko
Uyari yerekanye munota barayatanga abari abana barabyina. Mu bajaji harimo rakenze Imana. Uyu nawe sakwiyerekana ni Titi Brown. Titi afite no tukorya ariko wena groupe ye bafite mukuntu bona ko bateguye murabibona ariko nabakobwa to to baba bafite bona mafiyero kabona ko bana bana ko kiti yikanga baba bafite mo amagesi ye bacamanza barabibona bari abana bafite utukoryo ye buramo bantu bakora ibintu bimwe barimo abantu bafite amagesi yatangira kugira ishyara bona nabacacu bishi yana bari abana barabyina bimeze bite bana bari muritse bose barashaka bose yarange baturyanye umwanya bana bari murika umukobwa bita puri yababyinana ndetse baranakundana ariko baratwika koko to to uyagize gutya gufatira igiceri ni cucu arabona bagiye kumuryana amanota aturore Kirana ari kubareba abahungu kuko bateguye barabana nibo duhitamo yabonye bagiye kumuryana umwanya yageze gutya koherereza igiceri kivayo uyu arakibona igiceri igiceri kivayo igiceri kivayo umubyinnyi kukigiraho ugikandagira hara apu bari ababyinnyi se bagwa mu bantu bari abantu ntabwo barabimetirize turi kubara baryana Bano bana bazi kubyina ariko abantu bakigwa wabona baba bahaze n'urwago. Cyo felicitation rwose baguhisemo urabyina byibura. Uyu yararakaye kuko bino ntabwo wabikora. Baratwibye. Imyanzuro rero ntabwo ari ngiyufashe tuwufashe dushingiye ku bacamanza. Nabibonye ibyo mwakoze. Ntacyo wambwira. Cyo kemera ariko ko umuntu aba yakwemeje. Cyo Amare groupe solo. Iyi groupe yanjye yarakoze cyane kubera irushanwa. Mese sakera ko batade. Kendo kire sakisena. Kuna zigicira ariyo mpamvu mu byinyi wanjye guye. Love war and competition. Cyo cyiki kibazo cya irushanwa ndari tsinze. Good kane se competition nayi jita jata. Nta gutsinda irushanwa kuko ikaraze irya no hino ukoresha n'ubwo. Am I right? Rati byo mvuga si bya bapampe tugenda aya mafaranga turayari. Sore yarababaye. Sore arakishakisha ni Ni Titi Brown amafaranga yakura mu kubyina. Sasa iyo umwibye kuri irushanwa ubu muhemukiye yarababaye. We na groupe ye baravunitse. Bashoye byinshi. Yaje mu rugame n'ibindi. Yaje mu rugame n'ibindi. Kumbi ibinyamakuru kuguye umusore yaramaze igihe yiga kuri buriya bwato. Yiga kuri Singania. Kwari n'ingaragu. Ese yatse imodoka iryo joro yifite akamodoka yaje kugura ka make ni Titi. Yakaguze n'imba ari imwe. Sasa wa mubyinnyi wa Titi Brown aje kumureba abona aragiye. Mubyinnyi we bita Babu. Iyo isoza hano. Katururi. Bamwibye irushanwa ni Titi Brown. Kumbe dore watsinze irushanwa. Tube tunywamo baduhaye na Vance. Na Vance bayibahaye. Sha yitegura ko kubutegura. Ari mu rugo ari kunywamo. Ni Jojo. Ya nareka ninywere ko imirimo yanjye yashimwe se n'uwiteka ari kunywamo iyo mbonye abantu banywa muri filime nanjye mita mirakano ku ruhande kagafanta uyu yaramwatotse ari tu hey man fashe inzira yose uzana urebe injira musaza injira tuganire mwirushanwa nabonaga wayagaye cyane kumbona none watuje mbere wari wayagaye muri ugiye kunsembaza umbwire ngo ibagirwe ibyabaye Guhakazi nguhikira ka muri groupe yanjye buri nicyo kikuzanye eh suje kunsabikira ka kucecetse kibazo ni iki wa mukaritasi we usura ari kumenyira yarakaye uzu umuntu kwiba amafaranga yawe umureba metere ko kamdunga ndaguhakazi arterio kulbigo bi mega we nakaraga kobwa mukundana ndabahakazi muri groupe yanjye ndagenda uzana ko gakobwa kagashirika imbakazi ariko nyine ubwo sheri wawe ndamurara na none ejo nzaba hakazi mu mbyinire none na muno ryi kigwaryi we cyo cyo bakura amenyo ukinga we sona cyo bararwana bakora akazi kamwe ngura banzu ryama na sheri wanjye wa mukinga umusuzume urashaka umusuzuma wumve guko ameze yagiye harakubita kuvuga kuri sheri wayite Ya gukubitiye cyocu mukeri cyocu manuka mu kirahure muri etage umwe abasore barwana bazi kari imikino cyocu yaparitse ku byuma nyagasani
kumwe abasore barwana bazi kari imikino ngo ndamukubita nonona namwemeze nitahire ari igihe umukubita ingumi imwe akayitapfu umusore yisaza hano buriya nujya guhemukira umuntu ujya witondara umuntu uhemukira akayita kwica baje hano we na gurupe ye bihebye ntawe ushaka kujya kubyina ariko ninjoro babu yakurikiye uyu musore amubonye mu rugo agenda telefone Hello? जी हाँ करण है ये गुत्ती ब्राउन अरिहन जी मैं उनकी पार्टनर बोल रही हूँ वो मुफ्कर नुमगोंगा निज़िवे पुरिया क्या क्विची ये आप क्या कह रहे हो रफू की बीची मनु बड़ी हन ओके ओके गाओ निज़िवे It's a miracle, कमाल हो गया। उड़ा भी इस बात तो इसे सिंगाने शिपे सिंगाने कॉरपोरेशन बराम कई। काम करने के लिए सिलेक्ट। बराबर से गुट क्वाइ। इसके बो इसके तुसारे निम्बा मुरी बगाब का। यकसन। कुंभ में उसकी मुस्तरी राई शंदे। राज एक्सीडेंट में। रविस कराने। रविस की मौत हो गई। वो चोचोनी चोरे रह पुई ishumuntu none asigaranye akazi ke n'ujya guhe mu kiro umuntu uje umenye ko ari giyana kwica umuntu ushobora kumuhomba ibihumbi ijana byonyine ari byo yari yabariye ugashiduka kwishe yikinira yenze umuntu wishe undi bapfa igiceri cy'ijana i Butare yiriwe anyonga umunsi wose yakugeza hano ukazana imikino ku ijana rye ye ubwo mba ndi kubwira abantu bandimo amadeni muri kwiyumva hari n'uwo batwikiye butike ra furasheri kubera igiceri cya 20 murabyibuka biciye mu bwato ati titi brown iyi ni intambwe ya mbere duteye tugana ku ndoto zacu binjiye hano binjiye gutyo nuko baje इतना बड़ा शिप है वो क्या तो नहीं बुनी नहीं वो क्या तो क्या वो में से वो तेरी न्यूयॉर्क शानु कोको सेवेन स्टार वो ये न्यूयॉर्क सिरी नुकी कुंभ ने वाम मुंगा बो वो कोटेश और मस्जिद आई सेवा मुनेरा ओकु मुझाना बो क्या तो अब अरीरे हुया शकुरिया बो कोई बेग हमको एक परमानेंट रूम दिला दे अरे रुस्तम जी अब ये तो कुछ ना कसे ना मुझे को तकबा कफुजे बतरा मुफ्फ आगे चलो आगे चलो तुचेंदी तुचेंदी एक तो उसने अपुन को इस शिप का दो कॉम्प्लीमेंट्री बाबा दो है मत चबिरी यू मुनियो कुसम रूम का तुम भी मांगता है कुछ अकल नहीं है नो नो रिक्वा कर चुंबा की वारा वाम जिंगो तुचेंदी मुझको Wundi mukamo nyabaki. Chona afite imyaka ibiruva twari kumusiga mu rugo. Kombe dore John bavuga batari gusiga mu rugo. John running basket mese bahar nikalne ki koshish karta hai. Ibaze ko John ari gushaka gusohoka muri icyo kintu umuzanye. Wo basket mese bahar nikalne ke liye nahi. Oya ntago ari gusohoka ari gufata kayaga. Gato bwarahamutse. Gato bari bunini koko. Ugiye kwerekereza musenguruka irya no hino. Ni bunini. Thank you, Daddy Ma. Kumbe murugo bwato turi ngirukato n'umukire n'umusore muto w'umukire. Kashi rwatse Daddy Ma. Ibyo se mbikesha umugisha nyo gukoro. Zene gacho ke Daddy Ma. Ore so. Uro tuhagurutse hano tugiye Singapore. Ha Daddy Ma, me apko daily phone karunga, okay? Buri munsi nzajya guhamagara nyo gukoro. Mwana atangira urugendo. Bimeze bite? Saxena bolo. That's good news Saxena. Awe na makuru me Saxena. Ene kis bare me khud Mumbai ake unse baat karunga. Ndaza kubikana nabo ninjira muri Mumbai ahora kuri telefone apanga imishinga. Mishinga kazi yubaka. Okay. Okay, sir. Trofisi. Asano. Yeah. Mbese biti. Katurore. Sasa John kugera hano. Umuryango w'uyu mugabo bakureba ari hanze ariko ntago uba wibona. Ubuziguri kuri amoderwa. Ewan cyamamara cy'Imana ariko ndahaya akaza abapampe babasaza. Chifayo, nako kiba kizi ko umuntu muri office abakureba. Captain and docking permission ke copy mangwaye. Captain akeneye copy rwose hari ahantu tugiye kujya aho bari buparike. Thank you. Achira. Boss. Raj bhaiya. Raj. एक कॉन्फिडेंशियल बात बताऊं हरी चिनु चिवांगा चाह को कुप की इंडिया और अमेरिका में वार होने वाला है इन नाम पर जिए कुवा गति युवा हिंदे न अमेरिका कुछ इतना सक्सेसफुल हो गया कुप का तुप का और गोस्ते बुरी इंसुप का इंडस्ट्री बंद हो जाए इगांडा सामा तो बुरा अमेरिका जाहो जिए कुवे रुका तुप का युवा गुरुत्स बशोबरा कुप को आता अमेरिका में नहीं ग्रीस में वा मुझिंग अमा तांबा इचाने अगामुरा अमेरिका में मुझिरिच अमेरिका में होती तो
वार नहीं होता none se iyo ubwo bwato yabuza ko abore muri amerika uruganda rukomeye rw'amato nti byari kuba kibazo intambara nyeri kuri muri amerika gico you don't worry baje kurya mu bukwe bababyinnyi batita barya mu bukwe baje kurya mu bukwe n'ubwa mbere babonye igipolisi turyemo ewa no babyina mu makwe mu maniversaire bakanarya iki kireka kugira ngo bakibone uyu musore yishe jojo just imagine he deck rat ko kitna khubsurat kitna romantic lagi ibaze ukuntu ninjoro hariya hejuru ku bwato ari buze kubasa turi mu nyanja tureba ikirere iba ari byiza uri mu nyanja hagati buramwe ntago mu bizaha hano kure ubona amazi gusa ubukira Karan, I'm serious, Karan. Dekho, Rako, mein aur tum. Akele ni bintu byatari nimugire ngo nuko biyemeraho nta birenze. Tum kuch nahi le rahe ho? So tasty na? It's so yummy. Bhai, humne socha ki kahin bubble gum ko kam na pad jaye. Karan, right. Main to sirf orange juice lungi. Karan, tum kuch loge? Kuch genda ngwa shiora ngwa ichi gena acho. Okay. We na garja mu. Bari kurya mu bukwe ko kababyiri. Ukobwa fayo. Kumbe urakwereka Johnny. Shiri. Iki babandi bazanye imbwa yabo nakuzanye muri ubu bwato bwiza cyane kubera icyo wanzanye kubera ko Johnny umuha urukundo rwose ari njye wakwishyuriye itike mu bwato kuki atari njye urwo rukundo abasaza ntabwo babaha urukundo babaha icyubahiro ni muze yazanye agasireyi kwini wibuke ko twashingiranywe nkamenya ibyawe k'iyo misatsi buryo ufite uruhara ari imisatsi uba wambaye amenyo arayo ucomekamo ntabwo nzi ko uri umusaza umukobwa ari hano akandagira umurizo wa John turashize John amukurura ikanzu ndapfuye John aramwomeka John katururi mu bwato aramukurikira imyenda imucikiraho John yamukurikiye John ushobora gusanga atinya akabwa kangana gutya ariko adatinya boyiro abakobwa baransetsa uzi ko batinya n'ikinyenzi we gitonya gawa abakobwa bo mu buhinde abo mu rwanda baritonda yinjiye yirukankira mu biro bya bosi bino biro bya bosi umusore anabona umuntu winjira mu biro bye uyabona John aragiye aho kandi boyiro ni ikintu adatinya n'ukuntu ibishyushye ishobora kugutwikaya mu gitondo uyinyweye nabi uyu bosi kure yabona agakobwa imyenda yacikiyeho iyi ninja ivuye hera bosi yari mu biro by'abakureba ariko we ntabwo uba umureba umukobwa kureba kano kanyobwara bosi yabonye umukobwa mwiza umukobwa asigaye ari kwira mu ndorerwamo mukumbi wari uri kumureba yewe gawu bosi arabanza arimurika ariko ndi na mwiza byo bose aramureba bose arareba bose afite umuryango w'ikirahuri uri hanze ubuzima uri kwireba kuko baba bari kukureba bose yarebye umukobwa wikaraga hariya muto gusa yewe wibuke bose ni ingaragu ni umukire ariko ni ingaragu uyu ni umugore wa titi burawuni ariko uzi ko yewe bose arumbirwa ngaho umukire wo cyahe hari imbwa yari imwirukanyije yego akabwa gatonya nari mfite ubwoba ikanzu yanjye nshikiraho ni umukire baramutinya iyo mubonye baradidimanga bose ni ukuri babazi ko yahita bimikikiraga iyo mbwa rwose aba ariyo mwirukana twe mutubare nimba tubavangiye turabizi abakire mu bamuhuze barangana nka kuriya mikoroje na ruta kirisi burawuni ubwo tuvuze rwana n'urugi menya wafunze umuryango ubwo winjiraga mbabari no gukingura imiryango y'abakire biramugora ariko ingagarira uriya mwana karemye mu ishusho y'imana koko kumba umukobwa anahataye agashenete ke umukobwa yataye agakufe ke twamake bose yaramukurikiye arebe ko yamuha agakufe ke bose aracyari muto ni umusore gusa ubu bwato ni bunini nyine kiba ari igitaje ari amataje nk'atanu z'iyo muri kigali uyateranije bose yaje hano kureba umukobwa aramubura gusa bose ararobye ni umusore muto w'umukire wemereye neza bidatinze barakwereka umukobwa yaje koga ewana si ukurya mu bukwe gusa baje no koga ewana
harakarama izi mbyino kubyina bihurije indege burije ubwato ariko bo nyine nugora bitoza kugira ngo bazashimishe umukire umukire bari kuganira na kapiteni w'ubwato amubwira ati ubwato bose kureba gutya yabonye wa mukobwa bose yabonye wa mukobwa ndebere filime witonze abona umukobwa to to Арамубона! Катрули! Яшан! Good morning, sir! Good morning! Гарамутси! Sir! Шайд, ты не можешь печатать, не? Аниба мутани, вот сын, я витат тип брауни. Кумбе босс, я робби. Ты офис меня без appointment. Офис за нашим офисом, я на гаунда тут тани купил речи не нужен ва. Тумарай труп, тумарай круз по фото. Эй, я группе, но не иди купить на мугату. Кумбе босс, я рангари, мукомга, нас кому мукомга, я рангари, я румугура тут тип брауни. Шоу мне, апку зарул милега. Of course. Эва, на мури шоу туза, ба хибжи мушака босс. Malaysia, you need to call back. Босс, я рабан, бачене куитуа, магаранона. See you. Трасубир. Асе босс, кот ку афуган, а гаяра, гаю, нити тип брауни. Kureba kumbe boss yarangariye sheri wanje rangariye sheri wanje mfite icyuki n'ingagari zirangarira ariko ibyamamare twarihaye reka turore ubona titi ibyo byarabashye bidatinze ku munsi wa mbere bagomba kubasusurutsa mu ijoro rya mbere nyir'ubwato aba yicaye mu b'imbere abandi bicaye ngahasigaye hose reka turore aje hano kureba baje kureba show uko bimeze groupe igomba kubabyinira ni ya Titi Brown yateguye neza cyane bimeze bite hahiye koko wa mukobwa foye posta araruba boss yakunze kano gakobwa yagakunze Titi Brown niwe nukamanuka bateguye koko na wasigaye ari ipambe Катурори Ати нагу накомеза кубти янганира Ати бусина агу макури яуэ ни обжабу мунсуми Боса карова еуэ Бусина агу макури ни обжабу мунсуми Бимеза вите Сына кубиза кубьянга нира, а гайнде бакисе хамулаз. Эй, бабкири чину висовану рахамулаз. Кудиран гумузана меня кудино нони бихи инде мизгей бью панери мудензива. Бимесевите. Я босса кома маши. Abana baba bateguye gukoreka iyo wishyuwe neza utegura na stage nziza stage baba yiteguye neza cyane uko bishyuwe bimeze bite nkwibutse ukeneye kwamaza kuri izi filime cyane ko aricyo kintu kirebwa cyane muri East Africa mu ngeri zose wamagara 0 7 8 5 6 8 3 1 ndetse ibiciro nabihananuye nabikubise ishoka bimeze bite okay Детсу урок интертейнмент из-за публистей за венези Нироку и фильме за руки гуса Тут Тамасова анузи бенчи Дипдяма мари купу Бега ни чей чуроги куру чега сувами Abana barabyinnye bakire babaha amashyi gusa bosi yakunze umukobwa bosi ni umukire kandi ni ingaragu nkwibutsa nta mukene ugira ibye Thank God, amara pehla impression to solid ra. Ewa na twemeje ninjoro twahatwitse koko. Baje gusiribura ni groupe yawe. Perfect kese ni hota, maine tiri yesu chuki thi. Ubundi se kwari tutari gutwika twari tuje cyane. Muti, eh tuje. Bari hakuri no. Ukobwe rano bamwoherereje indabyo.
Singhania has sent these flowers. Nyakwa Singhania kuherereje indabyo nyagasani. Singhania na bouquet. We nyakwa Singhania twoherereje indabyo muze murebe. Flowers are artificial but compliments are real. Izindabyo nubwo ari zimwe zitari na tirera ariko rwose ni zo kubashimira. Flowers are super. Ibirori mwatweretse n'ijoro byari bitangaje. Boss yaboherereje indabyo atari uko yakunze iyi groupe y'ababyinnyi yakunze mu muntu. Raju Singhania. Raju Singhania kumbe yatumiye uyu mukobwa bita Puriya ngo baze guhura. Twabyinnye twese none kucerewe hatumiye. Me bilkul akeli nahi jaun. Ntabwo ndi buciye ngenyine namwe ni mutaza ngo tujyane. Hey Priya. Oya Puriya. Hey. Tuti Brown to Raj Singhania ko bahut bura lagega. Nutajya umukirara rakara urebe ikibazo cyo kubura umukene. Umukira tumaho umugore wawe nawe ukamushyigikira ukavuga ati Sheri jya guhora n'umukire. Zara socho. Nta mukene ugira ibyo. Yes. Ukiraza kuba ari icubero no kuba yaguhisemo ngukindi. Turi ngarashumura Sheri we. Kandi uhure n'umukire. Kandi ubwo ari umukene utumyeho Sheri we bakwicana. Tuti Brown atumaho umushiri. Umukene ikintu cye agira cyonyine n'inzara ibindi byose ntabwo biba ari ibyo ubu tuvugana uhuye nanjye telefone waba warayiguze yose nkakubwira ni ndayikuba gatatu kuramo simukaduka tutahe wahita ubikora cyangwa kubwira ngo yimene utahe mwishyure ntikikwereke ko nta mukene ugira ibyo ku buryo umukene ageze n'aho atanga umugore ngo umukire agutumyeho ugenda muhure atanze Sheri we umukobwa nawe yaje yabukereye sha kudakira koko ni ikibazo imana izamu umufungo You look beautiful. Thank you. Yesengira amafaranga ko mba ndikubabishya ngo mutazamenyera. Ndakerenye ahubwo mundemere kuri mobile money. So gorgeous. Turahamye musenye. Asuye abantu muri restaurant yose. Yemere khas mehmano ke liye. Aha na hantu nakirira abashitsi banje badasanzwe, nawe uri umushitsi udasanzwe. Come. Kwino. Ahantu hatuje. Mugeza nsure sore street uyu mukobwa yose giye kumusohokana zimujyana ahantu hahiye hari za nguvu handi basohoka bambaye casque uko ushobora kumva icupa riturutse iryo rigakufata ku mutwe. Your show was great. Nabonye show nyinshi ariko show yanyu ntisanzwe kumbe yakunze uyu mukobwa. Fantastic choreography. Or tumari your current key performance? Nkurikije uburyo yari uriya musore Tim Brown mwabyinnye ntibisanzwe. Ese lakta ngo tise performance nahi? Real hora. Wakira ngo sikwari ukubyina gusa n'ibyanyabyo. Je real nalagi? Ubundi subwo tubyirinye ibintu bitari byanya byurumva bishobora. Mva. Aba meri itni tarif kare. Uri mwiza. Nei tume bahut kaun. Oya wikomeza kuntakagiza cyane ariko nawe. Lekin tumbe mujhe sir nahi. Okay. Nawe uri kiro kunyitanya kwonye teraje. Dobara sir? Yego nyakuba ntugire kunyitanya kwari kwa. Ntuma prasage kardunga. Sorry Raj. Okay, umbabarire Raj. Bosi yatangiye kubwira ngo soka yanyite bosi ijyo nyita Raj. Nti niko. Ubuga bagira ngo nyine batazavuga ngo boss se atereta umukozi we icyo cyo boss kibanze kigiye ku ruhande. Boss. Ukinga gari ziba zivuga. Nse muko. Ntabwo basara. Umukobwa akaje arashyira ku munwa ntakureho umukiremaze gukuraho kare. Nubwambira abonye ji nziza nk'iyi. Dance to the chocolate. Uratekereza iki awe umubyinnyi mwiza? Da. Ibyo byarabaye. Yamusukanye ahantu hababiri. Si byo gusa yagiye atumaho none no simfoniza no kubacurangira ari babiri gusa abakire barategura ubundi amafaranga azana n'imitegurire ubundi se wategura utegurishije to barakanyuka ari babiri bonyine nta bandi babareba mu gihe Tim Brown ajyana na Sheri bakajya kubyina ahantu hose mu hari n'ivumbi batananyweye bashonje none umubosi dorahana muze gakigaki bira bintu titabyina yikubita amanuka ubundi bira nibica bakuvunisha kalto numero office misana hoga uyu muziki nawumvishe music atuye muziki ushora ko arumvishe muri office wanje no nkunda kuwumvira umva ndatuje ese uri umvumeze gutubu I'm very happy ndishimye cyane umukire ntundrata fajme resata wona uze nifuzo bari kumwe nanjye ni nje washakaga se eh ngo nguhe umutima wanjye apna ye dil kal tum office mein bulaye the wibaji umutima wanje muri office nari nkuzana uyu mutima mujhe malum hi nahi pada ntago nari mbizi dilo ke mamle hote nicho kibazo cy'umutima ye kab apne paas se dusre ke paas chala jaye ntago kimenye igihe umutima wawe wowe uburiye ugatwarwa n'undi muntu ika koi karega bhi kya undi suno mutima mutu muntu yawe ukoresha iki apne dil ke paas rakhega uwo mutima umuntu yambara mwijoso kamuguma hafi y'undi mutima we itna romantic bhi ho sakta ntago rinzi ko umukire nkawe yaba ari romantic business tycoon ke paas dil nahi none sabakire nta mutima tugira kuchimwa muvuga gutyo your call from jaipur baraguhamagaye boss kese ho beta Mese tumwaro wanjye. Dadima, aap kaisi hain? Mese nesa nyogokuru. Dadima, main aapko ek dukha chahta hoon. Hari chut
inshuti yanjye nshaka kuguhuza nayo wumva ukuntu abasore bategura atangiye no gushaka umumurikira ababyeyi kari akantu ngo karakora ku bakobwa iyo umumurikiye ababyeyi ngo karakora inshuti bose abahera abapuriza hanze iyo nshuti yawe ushaka kuduhurira hehe ngwino puriya ngwino umukobwa vayo nyogoko uyu niwe puriya jiti raho urakarama wa mwana kuko kapse janti ho umaze igihe kingana icyuziranye naraje twahuriye mu bwato afite na discipline me kon kon he ninde wundi mwazanye umuryango wanyu oya ndi ngiye nyine to tum shipe kiske sata hijo none se waje mu bwato nande naje kubyina cyase gupufuminga muri ubu bwato eh uri mu mansozi umwana wanjye we no mansozi nafse kazi batkano okay dadiwa yego kunzaguhamagara ejo cyaje cyaje gomera namaste gena kumba ko kanye John Rifafayo ageze kuri wa muryango ntazi ko bamureba umukobwa arabibona yiwan icyama mari John icyama mari John kirabanza kiri muri kariko kano gafano kinariyani bari kukabona harabanza ari muri kayita cyo ntazi ko boss abamureba umukobwa ntanje cyaje barambonye urareba iki ya ya situ iyo uri muri office bo ibintu byose biri hanze i know Eh yuri hanze ubona ari miroire. Nange se cyagiye warambonye sho ahise ndi muri bya bintu yina rakubonye wikora ibintu. Byose narabibonye byo wibyinishaga wikaraga. Yewe narasebye. No tubizu watangaga naratubonye. Yeah. Bimese bite. Tangira buhoro buhoro. Ibyo byarabaye. Turacyari muri bwa bwato. Yeah. Bano baje kubyinira umukire abandi akazi kabo kubyinira abakire bari muri ubu bwato basusurutse bwarakeye baza mu myitozo yaje tu ek bir age ja raha na of singapore umukobwa atashye mu gitondo yaraye sorry mai thik karti hu aur maharani ji kitni bar keh chuka aap umukobwa yaje hano tagira kuri kire filme isse distance rakho nahi to bahut kharab lagega oh yaracyari kubashira ku murongo ni titi brown yaraje we waraye he duha makuru rero excellent pata ku rubyari byiza ibazantu raje yanjanye none n'inchuru yanjanye ahantu hadasanzwe kuri ronji idasanzwe ajyana abashyitsiwe badasanzwe titi brown arabyumva eh so exclusive khas mere liye wo dance yari yandeguriye abantu bancurangira turabyina tunywa mawayi ninge nawe turatwika yarabyumva uziko nta muntu uhanye nuriya mukire we afite style akoramo ibintu bye uburyo twaramo ibintu mu budasanzwe mana we byari byandenze shabakire koko titi brown arabyumva umukire iyo muhaya kanya aragukora azabaze icuti ibyo bamukore ayiye koko ayi kumbe akore no chama banu मालिक होता है अपनी मर्जी का मालिक जब चाहे काम किया जब चाहे छोड़ दिया आखिर नो जो निरीफा एंजॉयमेंट बाबा ना ये सारी रीम रहे कल को ट्रेन में गाएंगे प्लेन में गाएंगे टॉर पे गाएंगे मून पे गाएंगे कंग्रेचुलेशंस बारी हानो क्या अजीब लोग हैं यार कैसे छोक रहे हैं गारचे तुम जैसा चाहती थी सब कुछ वैसा ही थी ब्राउन ibintu biri kugenda nkuko wabyifuzaga Black hole gaya aur hum permanent bhi ho group yacu bayisemo nizaje byinira muri ubu bwato byiteka bihoro babahaya akazi gahoraho hamari manzil sirf ek stage performer banna nahi amir aur bada aadmi banna hai umva gahunda yacu nagara ko byina gusabwo nuko uzagenda natwe tumenye nabandi bantu barenze natwe tukaba abantu barenze barenze kuch dena chahta status luxury aur itna pyar meri jaan jitna kisi pati ne apni patni ko nahi diya hoga अब तुम अपनी मन्नत पूरी कर लो इससे जरूर जा उजार क्यों सा ईशा पहुंचेगी यीशु का तुम जा मलेशिया मंजे से ना कुछ सा गुतेंबेर तो क्या मैं तुम्हें सारी दुनिया घुमाऊंगा नहीं तू जरा मलेशिया शुन सा गुतेंबेर सुमुची वाहो उम्फे बच्चे मलेशिया musore ngazaze ngurutse umukobwa hamwereke hose barakwereka bageze Malaysia ubwato buraparika mukavamo mukagenda mukagira igihe muzagarukira saa 12 mwese duhurira no ku bwato no kugaruka ku bwato kuryama reka jo mene kaha tha zarur lana bhulna we ni mwibagirwe kuzana ibyo nagutumye kandi ubangwe ku mukobwa yasigaye mu bwato shiri waragiye nawe ndebere atarajya kurumukire ntaho yagiye we nago agiye kuzenguruka marejo ya kubera iki kubera wowe kubera nge yi kala apne mari chup ko permanent kiya waduhaya akazi gahoraho har show pehli show se zyada acha ho ko show zose ariko tuzatuzibyinamo leshe pe hi rahenge rehearsals baad mein hoti rahengi imyitozo iraza kuba nyuma ngo ino tugende asakti meri ek aur wajah hai main kuch nahi sunne wala hu viso mpamvu shaka kuma sinzumva dusokane tujyane tugende umukira ramutwara undebe ukuntu ibintu bigenda bitangira gahoro gahoro
kiratangiye gwa none si ufite keye baje mu mugi atangira no kumushyiriramo imiyaga mutwara mu kamodoka gafunguye hejuru pura cruise malaysia dekhne ja raha aur aap jaisa boss bhi maine kabhi nahi dekha ek employee kaam karna chahta hai aur aap use ghumane ja rahe ho igende mutokoz isme bhi mera hi fayda hai मुझे पूरे 10 घंटे एक खूबसूरत लड़की की कंपनी मिल रही है ये कोको या वाजा कुरो मुकमोदोका केजा टीटी ब्राउन वा कमोदोका केंगे या कपरिसे कुमुहांदा ngabana baza gukinira mu byaba nabatekera mu bwabono bwa bazi ko nyina ari ikimodoka cyapfuye Priya mu kimusere mutwaraga Niyo restaurant ya mbere muri Malaysia. Reka bariyo turiramo. Lekin mera tembera nyuma. Kyu? Ntago twajyana. Kuki yahan to dress code hoga? Bagira imyenda bambara se niyo binjemo. Kya baat kar rahe ho? Fuck you. Dress. You looking amazing. Chalo. Pino. Lekin maine sa. Imuts narwo nambaye inkweto nje. Ubu mukobwa yambaye ibirenge. Kyu? Iki maine manat mangi thi. Nari narahiye ko. Minute ho jayega to main 24. Kodi mudwa kazi gahoraho nzamara amasaha 28 nambaye ibirenge. Chati thi. लेकिन आपने मुझे मौका ही नहीं दिया nashaka kubikubwirira mu bwato ariko ntiwanyumvishe uyu mukobwa ngo yererahiriye imana yarahize umuhigati niba duha kazi gahora ko kubyira muri buri bwato nzamara umunsi wose nambaye ibirenge mujye shipe chod dije nahi to meri wajah se aapko embarrassment jana ku bwato rero tujyanye muri restaurant abantu bagi nagusebye embarrassment to hogi agar sirf tum khule pairo okay reka nanje nkureme inkweto none umukire yicisha bugufi uyu mukire azigutereta ati nanje nimbamba ibirenge nanje reka nkureme inkweto umukobwa ari tavuga ati nambitse umukire wabandi birenge arankunda koko ureba ukuntu umusore bagenda bamukorana lekin dusro ke liye mangne wale bahut kam hote hain chalo ek aisi jagah chalte hain jana koi dress code okay reka tujyana wasanzwe bariho tujya kurira none no hatagira ibindi hasabango harahenze ngo hinjiramo abantu bameze gute pleasure dono ke liye यो काल सर काफी खूबसूरत शहर है वाह शाह कोरिन आप आइसक्रीम खाएंगे या व्हाई नॉट देखो खाने की चीज आपकी तरह से थी अब आइसक्रीम की वाह शाह कोरिन ओकुरिज अभी लेकर आई ओके तुरंत मुकोबगा फाय नू मुस्ताज़ इशाम कुम्बे कुचरा निजुबा हराशुश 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 निजुबा रे जहाँ चूहिश मुरी काबुरी मुरे बुजुकांदा umukire aka kareba karanda gatamagosha umugani wa igoro mabano kare akazaba kanje bura buhungu nubugatisha umwanya niko umukire yatangiye kuvuga akara akazaba kanje karagahungu bari kumwe nta gahunda karanje musore kumbera aribye araruba do indirimbo itangira kumva indirimbo matwi ati umutima wanjye uranyemeza ko wa mukobwa we nagukunze yavuye kuzana ice cream ejo bundi nari ya ice cream rero reka mbahe inkuru mbega abantu ukuntu baturusha ubwenge we nsanga abana baturusha ubwenge menya rero impamvu yose yavuze ngo bazajya mu bwami ice cream kidasanzwe तब से है जाना क्या है दिल का लगाना ये अदा कोने रुक सब बन्यरवान के बस पता बन गया चीरी जा आइसक्रीम हाँ गुंजोंगे तो कर लिया ऐतबार सर तंजी की बनो ये नू मुकोबगा बात कुई से कुको उनको चाहते थी ब्राउनी चाह जाएंगे ना बांधी माहूंगो को बाजी एक उत्कुई का बरा हो बरा समझे उनको चिरिया सिगरेट ना शरीर उन्होंने mukire yakunze baje no gusenga bwana nimushaka umwana umufatisha neza cyo mujyana no gusengera umusenga akire nguru umuntu akire nguru umuntu ahubwo akiye umenye ubwenge mujyana gusenga kurya ice cream namenye ko buryo na baya ubwo ndi kubwira nshuti Joseph unwe matabi Jean Marie yaje kurya mu bukwe muri wa Jama uriye mu bukwe Tahiye koko Mukire Kumbuye utiti brown azanye nabarara bagenzi be abona sheri wazanye n'umukire baseka bishimye yambwiye ngo arasigara mu bwato yitoza kubyina none azanye n'umukire titi brown yarabibonye abona bino bintu harimo ikintu bimaze gufata indi ntera nkagatsinda nkabona boss aduha akazi gahoraho ko kubyina mu bwato harimo na casino bamwe bakinira insimbi za kijyambere to
barashita Tiburoni yaje gusheta udufaranga twe na sheri baba bafite n'ubwoba no gusheta ibihumbi bibiri ukabona umutima wahagaze sheta che na bibiri bye yarafite barabiriye sheri umukobwa wabibona bavuga ati subu muhungu barya bibiri nkabona ataye umutwe amaherezo naya baba tubara we ntiwongere gukina ntushete ukiri yarashe lagta hai tumhari kismet tumhare saath nahi hai bisanga ho namayi rugufite ku ruhande rwawe umukira atangiye no kumucyuriramo amahirwe mfite urafuga ukuri jab se aaya hu hari raha hu tumhe ek tip kufana akira hano har khel ki shuruaat hamesha lady luck se karni chahiye buriya kugira ngo umukino ugende neza urareka abakobwa akaba ari bo bawutangiza ntibajye babura amahirwe give me a counter mpereza akantu nkinisha sha baramuhereza ureba ukuntu ategura mukora atakira aba ari ukino ureba ukuntu amahirwe ahari titibura urabona arabibona umukira araza asheta nta n'ikibazo afite titibura ni mpamvu atatumaga umukobwa asheta avuga ngo urantsindisha bibiri byanjye babirye ariko umukire nyina rwa wikina nta kibazo amafaranga si ikibazo umukobwa abanza gushyiraho akabizo ushyizeho bizo nsubiza nkwereke to Brown arabibona ukuntu umukira hereza umukobwa akantu bakinisha agatera akabiza akamusubiza barashete katurebe umukire mutima ubutuje nta kibazo afite ayabara yariye nashyiraho nandi umwaka ugashira ngisheta ntanakora do umukene do barariye do abakene nibo bayagaye umukira ariko ni ibintu bisanzwe biriya ntabirinze muriye mu bukwe Habko ifaida nika. Bisanga ngiye gutsinda nimba ribi. Bigar ki tarah hota hai. Urubundo amahirwe y'abakobwa ameze nk'urukundo. Ayo mahirwe ajya ku bantu bayaki bayagezeho mbere. Priya? Tumhe kabhi blackjack khela hai? No. Warwagerageza blackjack. Ngwino nkwere ku kuntu babigenza. Titi Brown bamusiga hano nta mukene ugira ibye koko. Ikintu mukene cyagira ninza. Tikani dera. Titi Brown. Priya change hote jariye. Bisanga menye nimba utari no kubibona bisanga ushiri wawe yahindutse oya kuriya ndamwizera nuko abahungu bose yabavuga ndamwizera gusa nyina babibona kuno musore aza kahita mutwara sheri do mukobwa ibyishimo ariko afite muri iminsi uri kubibona rika na muntu wanga security y'umufungo amafaranga kaguma umutekano koko ari hano turabyo twaburikanya abandi barazana umufungo ukazana indabyo ni titi मैंने तो सोचा कि तुम भूल ही गए होगे नते चले शो कोई बची हुई भूल गया था मगर तुम्हारा बर्थडे नहीं नरी कोई बची रुको रिका पानी सब कुरे विस्तु नहीं बची रुको मुखोब गया जिसे सब कुरे होता है लेकिन कोई मान तुम्हारे मान ना मोज़ा ना आगा कांस so gorgeous बेगु कुनी कांस ने जीजा ये कांस ने ये कुगुरी जो मुरी मलेशिया वो मुसरे तिति ब्रोनी अबुरी शरीवे आगा कांस ना मुकुंडा मुबुचे ने बगाजे ना कुर्चा की हाम्बुरा अकमंगात ये मुकुरी आगा कांस उकेज मुकोब गरा काम बरा को आगा कांस मुकोब के चिमरा बुकाम बरा काराजी एक करमुबेरा को आगा कांस उकरमुबेरी नु मुकोब का मुनीजुबेरुआ atarajya kurakubitana n'umukire mugakanzu titi brown yamuguri isabukuru nziza lekin aapko kaise pata chala ki aaj mera birthday hai wamenye gute kuyu munsi isabukuru yange passport yawe yabimbwi ah ngwino samira upar intezar titi brown nabandi baranegereje baneguri isabukuru uraza kubujya kubareba ngwino mbanze ngujyana hanje ureba ikintu namukene ugira ibye n'abakobwa shaba abakobwa burya nabo umukobwa aziko titi brown yamutegura isabukuru ariko yahuye n'umukira ahitamubwira ati abura bujye kubareba nyuma ngwino wana katorore durano yahise amujyana kumbe yamuteguriye ikirori kirimo abandi bakire koko abandi bakire koko titi brown nawe yateguye ikirori ngo aziko sheri wari buze kumbe dore umukobwa yabanje mu kirori cy'abakire ubundi suri uyu mukobwa wabanze dore ikirori umusore yamuteguriye isabukuru nziza puriya dore ikirori bateguriye umukobwa do ikirori kitikoraho umukobwa nakubwiye amafaranga nawe asa nk'ayamuhumbya amaso yibagiwe titi brown nyagasani iyi filimi iri kunyibutsa jean marie mikorojene we na sheri we Chisekedi Sasha. Excuse me please. Aye koko. Umbe dore abakene bateguye agakeke ngo buri muntu kandi bari ikotereza burumwe ari igurira fanta. Agakeke ki 10. Basore muri hano. Ibiro ari byaye boss yateguye ikiro rimwe muraho ngo mwateguye keke. Turi dermate. Aye
Priya Bellavista me hai. Puriya yamaze kugera yo boss yamuteguriye ikiro rigihambaye. Bari guserebura isabukuru. Ababikinyi muza tujye kurya mu buko. Tujye kurya mu buko. Hayi. Uyu yarabibonye babu. Babu yarabibonye. Titi Brown na warabibona. Aga keke bari baguze nimba ari bwa keke bugura bitanu. Kumbe turi keke. Dore keke hanu zitandukanira. Dobure turebe itandukaniro rya rifani n'ikamyo. Aga keke ka bitanu kari ku ipirato y'icyuma. Kiracyuma menya kiriho n'umugese. Niba keke bari bateguriye mukobwa. Hariho n'umugese ku ipirato. Bamuteguriye keke. Yagasaga. Keke ingana n'ameza yose. Mukobwa turi nawe nawe ndebere uyu mukobwa afite sheri niwe yakabaye yagiye muri sabukuru ye ariko ari mu isabukuru sheri y'umukire yamuteguye erega umufungura avuga ubundi ngo amafaranga yakomanze ku muryango yinjira urukundo ruca muri kostara rusohoka rwiruka kuko atuma amafaranga yahageze baje gukata keke katururi karanareba nta no kwibuka ko hari ubundi umukobwa yakase keke ayikatana na sheri we none umukobwa ari kuyikatana n'umukire akanahera ku mukire atamika titi Brown arabireba titi Brown kuko nta mukene ugira ibye excepte pale apne troupe members okina na chai wakabanje kuba keke ubanje kugaburira abagenzi bawe muri group imwe kuko nibo nshuti zawe za hafi kuko ari njuhereyeho priyase sabse zada kariba api shabisanga ariwe muntu wa hafi kuri puriya kuri uyu munota is batse khush hai ki apne iske liye twishimiye ko wamuteguriye ikiro rigihambaye nta mukene usara usare boss akwirukane none asigaranye n'umukobwa muhakaze then let's celebrate katu celebrate then ask you yesa gitso now she says soon kar har pe ahubwo urabizi titi Brown ngende ubu dususurutswa ucezereza ngaya harya sha ngende ubu dususurutsa ku isabukuru nyagasani ucezereza ngaya sha abutubyinira ngende uyu mukobwa utubyinira ku isabukuru idura gasuzuguro yesa gitso now nga yakwa uyu munsi ngiye kubaririmbira indirimbo abatkarni bala hamesha yaga buryo buri muntu wese ukunda azajya hora yibuka kobwe yasigaye hano ibaze kuba sheri wawe yakatanye keke n'umusore w'umukire wahagera uri umuhanzi bakubwira atabwo budususurutsa ashaba guha amafaranga byabindi wasanangwe ngende umuhanzi ndi cyamamare mfite na hiti umukire ahita kubwira ati ahubwo ducurangira nge n'uyu mukobwa ducurangira ibi bintu njya mbikora iyo mbonye sheri wa nakumugore wanjye mbwira ngiye ngo nkunda Bruce Melody ngo sheri nkabona yayagaye mita mbwira sheri wanjye ni sheri ejo nzamuhamagara za turirimbire mu rugo mwishyura nisha ucezereza ngaye katuririmbira gaso yavuga ngo the pen utumiza kaducurangira hi nuko mbigenza sheri akahita avuga ati cyakora roki ni umuhitinzi umusore yatangiye kuririmba indirimbo z'amaganya kandi ni ku isabukuru wamubwiye ati turirimbira indirimbo idususurutsa atangiye kuririmba nyine ngo naba nawe wigiriye imana kandi umukire yamwishyuye umve indirimbo ivuga ati kunda kandi ugaragaza urukundo ndetse uwagukunze nawe umusubiza urukundo cyangwa se ubyange igihano cyose wahitamo gutanga tujhe apna dil dene kuba naragwaye umutima wanje ubwabyo birampagije birananezeza umvisha umukene aho abayamaze kwiheba avuga ati umukobwa nubwo namukunze ashobora kuba atankunda ariko byonyine no kuba naramukunze nge birampagije ati no kuba naragukunze ubwabyo nge birananezeza ako karirimbo nisa washacura ducurangira uri buri gihe no mu buko sha na mukene ugira ibye koko na mukene ugira ibye ibyo bintu mwicare mubizi arabibabwira mukire yaje kubyina ati kunda ndetse ugaragaza urukundo wagukunze urumusubize cyangwa se nushaka urumwime uhitamo igihano cyose cyo kuma ariko kuba naragwaye umutima wanjye ubwabyo ngiye birampagije cyangwa se biranizeza ni akaririmbo k'amaganya nyine urabona bari kumutwara sheri akajya kuririmba amaganya umutima wari umaganya aye koko प्यार कर मुचरे प्यार कर इजहार कर इनकार कर आज कुबरी नहीं पिरा जो विदे बिमेसे बिते तुझे अपना दिल आते कुबान रखवाए मुत्मोहन जब गाप जो बिराने जीजा बसा तो यार चे जे जे कुक ibazari ko kikwere ka kumukina ari bubi ibaze kubyinira sheri wawe ari kumwe n'undi muntu uri kumuteretsa akakwishyura ukababyinira ko kukikaraga
akurura umukobwa bawigera uwo mwenda ndi buwambare niko umukire ahita avuga bawigera uwo mwenda ndi mubyinisha sheri wanjye abananura umubiri ifotoreze ku gipangu kitari icyawe cyanjye umukire ibyo ntabwo bimuteye ubwoba ahiye koko do mukira akabaha amashyi sheri wanjye ikomeza umususurutse nubona umuntu ukunda cyane amagambo y'umusore kureba hatari weho ntabwo wabasha kubikira urukundo rugutwara aho wumva nyine nta kindi wakora majbur karta hai pyar sorry fyu tuganya nyina rabo urukundo nyine wasangiye kumuyagaza atugitangaje uyu mukino w'imitima sinzi y'urukundo burya ibiri mu gutsindwa katurure umukira arareba sheri wanjye bari kumususurutsa kari agasore ni gaciza ndakishyura ibintu njya mbikora nabibabwiye umugore wanjye twabyaranye abana bane ngo sheri ejo nge rero ngo numvishe akaririmbo ka buruse numva kararyoshye nabona yasaze ntagiye kubika amakuru mu gitondo ucezereza ngaje ayamwohereza akaza akamususurutsa abwira umugore ni saa gucejereje simubwira sura hariya uba uteguye uba ukoze umuti noneho muhanzi uba wishyuye gutya aza yitwaje n'agasenda ko kurya mu rugo ko kurya mu rugo iwawe noneho dore ahantu gutwikira bibera uragenda ugakurura umukobwa ukamubyinisha ngo titimba urabona inzu ikubyina buriya ntari kubibona nabi ko ndi kubyinana nawe dore umukire amafaranga yawe iyo ahari ntabwo usara urahagarara ibintu birikora iyo ufite inyama imbwa zirizana hari ikintu mutabonye ngo ni umugani wa kinyarwanda iyo ufite inyama imbwa zirizana titibe urabona arabibona nta nyama afite mwabibonye ariko mwambonye abafana banjye mumanura amaboko murabona abasuye ni agasara n'uburyo asuhuzamo abafana abakunzi n'abirasa urimo ko ari amafaranga n'uburyo agendamo ni agasara abafana banjye turakwemerera nange nk'uko mukomere ucigakira uburyo agendamo urabona ko ari amafaranga yee mukobwa akamukomera n'amashyi umukire ataranabyina we uzi ko nta mukire ubyina nabi we urabona byose arebona ubu noneho naje kwizera ko titi burabona arabyumva wizeye iki se ko ndi mu rukundo reka dore inyuma bwa mbere ubwo numvishe noneho aho ubarizwa ubarizwa hese umukire arabyina ubu noneho mbonye icyo umutima wanjye uhoze wifuza ubungubu ugomba kugira uwo umutima wanjye wifuzaga ese ninde uzunguka ninde uzahomba ese ninde uzi icyo ejo hatubikiye cyangwa se icyazaza hatubikiye icyo ahazaza haduteganyirije icyo nzi cyo sheri wanjye turi kumwe urabona atangira no kubafana ikibi cyo gukena we umukire agira gutya akanamugusigira ati kuba naragwaye umutima wanjye nabyo byaje biranshimishije ucejereza harya ngahisha ngo bayagushyiriraho umukire ni umugo muri hano we gukubise avanse bose wanyugije ubuye akajya kwikurura ku mukobwa umukobwa atari kumuhunga ukuntu sheri tube tugiye uriya muntu uceza ducezereze wananiwe akabaha n'amashyi ibaze guha amashyi umuntu ugutwaye sheri ishaka amafaranga ni ikintu kidasanzwe ntabwo nigeze mbona ikirori cyo guserebura isabukuru kimeze nk'iki ntabwo ari ikintu cyaburaga ntigeze ngo ku isabukuru yawe umusore yakuyeyo impeta abakire ntabwo basugira zahise akureyo impeta buriya ntifuza gushyingiranwa nawe
yakuye impeta ya zahabu. Impeta ya zahabu. Kuri tumwe sanguri ko pehliye tumwe sanjuma ki tumwe. Yuwambari impeta biraza ndaza gutekereza ko wanyimi. Tumwe sabwe pote gifse muzika Jacqueline. Nanone impeta nimba udashaka gushingiranwa nanje uyigumane nk'impano nguhaye ku isabukuru yawe tu. Ubifate na ntabwo bifata nabi. Icyo ahitamo cyose zakomeza nkubahe nk'uko nkuba kirafite amagambo meza ibaza umuntu uzana impeta akakubwira ati ku isabukuru ati fatiye impeta nk'umuntu tugiye gushingiranwa nimba udashaka ko dushingiranwa iyi mpeta yigumane nk'impano basi nguhaye ku isabukuru yawe nzakomeza nkubahe cyuko urategura uratekereza iki yehi kicho sapne insan bimeze nk'indoto kuko ziba zibaye impamo nicyo ndi gutekereza ibaze umukobwa yahise atanga urutoki yihuse nawe undebere filime umukobwa yahise atanga urutoki bamwambika impeta nyagasani ubonye ibibaye yahise atanga urutoki bamwambika impeta titi burawuna ari hano nta mukene ugira ibye bimeze bite umukobwa arabyemeye umukobwa yaje hano ndagira gukurikira filime sasa witunze wumva amagambo agiye kuvugirwa hano umukobwa bavuye kumuporoposa uretse uzure ukuntu filime igiye kuryoha sheri aje yambaye impeta titi brown yikanze wumva amagambo titi brown raji yamporopoje umunsi ngo tuzabane ndetse ngo ejo azanjyana muri jay pool njye guhura n'umuryango we n'abandi dukore ibirori noneho byeruye byo guserebura ko yanyambitse impeta wamusubije ngo iki impeta ye nayemeye ikoze no muri zahabu titi brown byaramurenze iyi mpeta ariko twayigurisha tukanywa amakano kuki yego titi brown nyagasani titi ye uravuga ibiki ni ukuri yanyambitse impeta kandi nabyemeye umusore yarishimye titi yarishimye ndagira ukurikire filime umusore yarishimye wo kubabara ntabwo nakwizera ko umupangu wacu uciyemo wehe ndagira ngo urebe muteguro umupangu wacu uciyemo umukire menye baramuteze akanyobwa ndagukunda karani nanjye ndagukunda umukobwa ntago akunda uriya mukire ndagukunda umupangu wacu uciyemo ndakwishimiye titi brown n'uyu mukobwa bari kuri gahunda kumbe hari uwabacungaga ni babu yarabibonye ko umukire bari kumukina burya umukobwa ntabwo yigeze yanga titi ahubwo uriya mukire bari kumubara we ibi bintu bibaho umugore akagutumira mu rugo iwe mwa muri mu nzu ngo gisaza cyo ukabona gikubise umuryango ati ku mugore wanjye ndagutema n'umupanga nta kintu wavuga ngo ukahita uyabasinyira nyuko kuri wanjye asobanuye buri kimwe kuri njye nta kintu njya muhisha na mbere ko ngo poropoze ari nabimubwiyeho yari yambwiye ngo nkujyana kurebe uri kwibaza iki ese famiye yawe izanyemera undebera abakobwa b'indyarya umukobwa ari kubeshya umukire umusore yirinze ajya najya kumwereka famiye umukobwa akimeshya ubu se famiye yawe izanyemera kumbe ni agakina ariho na titi burawuni dore byonyine ahantu mama w'umusore aba nyagasani dore ahantu baba umukobwa yarahageze bano turabiba ngewe na titi burawuni tu hano turabiba ni karibu puriya nawe ngo uzi ko ufite umukwe na ko umukazana ngo ujyane iwanyu kumbe ujyane ikishi yitwa puriya umukobwa afite ukuntu ashyiramo akanyabupfura akikoresha ku birenge dore utwana twene wabo w'umusore mbega icyuki kimeze gute nyogokuru meze neza dore famiye umusore aje kwerekana umukobwa icyo atazi uyu mukobwa ni igisambu ari ku mupango famiye umukobwa imwakirana ikaze nawe undebere ukuntu nta mutima bamwakiranye ikaze nk'umukazana nyine uje mu rugo apiye rwose mfite melogine kiyo nehi mbete umari cyaci ho ngende anti we yemeri bahunidi he namaste batangiye kwiperezanta bose icyo bapfana muramukazi we njye banyita ashu njye banyita kirani njye banyita niha nahise njye ntabwo mu mperezanta nk'icyamamare kiyo mbere yandi se nehi mirenge किरण बुआ ने हमें बताया था कि नए आंटी के पास बड़े बड़े नाखून है और बड़ी बड़ी आंटी वाचे रात के घूम को कुछ ये कुछ नहीं मिला फिर तमाशो मनी मिंग करे बिनोगे तुम लोग प्रिया को लेकर जाना पूरी इंदा निरात
Chali. Buriya batangira kumuyikaze mu muryango bamufatanye ni nk'umukobwa mu rugo. Kumbe ni igisambo ni rusohorira mu ndu. Naci umwana wanje. Je tumse kuch baat karni. Buretse ndashaka kuvugana nawe. Ah. Umukobwa bano ndabiba tu. Njye na Titi tugomba kugafata. Cyabata dadima? Ni kinyogo ku. Yes. Umve. Yes. Yes or no se kaam nahi chalega. Aapko hame detail mein batana padega. Umvura tubwira wahuye gute rero nuriya musore byagenze bite? Ese ni kwa kuntu umuntu akunda undi bacyura bwa mbere? Aba ni bashiki b'umusore nababyara be nabaramukazi baje kubaza. Mwakundanye mute? Urebe ikintu umukobwa bamufashe nk'umwana mu rugo. Ese tune love ni diploma kyao? Are urebe umusore ari kuganira na nyina nyirakuru bari gutegura ubukwe mwana wanjye urabona ugiye gushaka. Uzabigendemo neza. Kumbe bwahe bacho ki dekhbhal ki zimmedari to abana bazaba inchingano zawe sibyo namaste dadi aho priya mukobwa afite aka discipline ko gutwika rebe katuri to bhabi ji chai mai bana deti hu ab uretse abari nge userifari ko oya bashitsi nago tubakoresha hano mfu mukobwa duri nyirakuru umusore ngaratangira kwita ku mukobwa tumhari engagement rat se nahi hogi priya nashe gusanga utagiye kwambika limite ya fiancée n'umusore wanje ye faisla sirf mera nahi raj bhi mane agar umwanzuro wange gusa naraji yawemeye ntago umwambika limita gusa akoyi ibyo kwambika limita ya fiancée nabyanze si ahubwo ubukwe bwanyu mbushize ku itariki 5 kuno kwezi ukobwe yikangamo kigasani ibyo nibyo yashakaga 5 tarike baad 6 mahine tak shaadi ka muhurt nahi hai kya soch rahi ho beti uratekereza iki agar tumhe koi etraz arindi gahunda warufite se arindi gahunda warufite oya Jesse biragenda kubishaka umukobwa n'icyo ashaka no gushingiranwa n'uyu mukire. Sana Betty. Hey, murashingiranwa bakaba kubita ka divorce imitungo mukayipasurira hagati. Bahu, ji, iski nazar utaro. Didi, tuho mugisha twirukana imyuka mibi hano. Katururi. Ibyo kwambikana ngo fiancée ni bicu mukecuru arabyanze. Atahubwo ubukwe n'icyo kintu tukwiye gushira imbere. Bidatinze ubukwe barateguye. Do. Byihuse cyane. Yakasaye. Ukobwa ari kuri tiro na sheriwe bakundana bitwa titibura we Regedi ukobwa bikamubabaza ukuntu umusora mukunda mwemera waziko yaje kumutuburira bura ni wahemuka gute ku mutima ububizi kuri guhemuka Aye Mrs Singhania aye yaje kumusura madam Singhania nibazaga buryo twahura mu karani tuganire banza winjire bakinjira bataranavugana nyagasani umusura amazi gi atabonana n'umukobwa umukobwa yarashinjwe yashatse undi mugabo nta no kumusuhuza Sasai Bangladesh scam sabe urabona yatarianzu twarutaga sheri cyanzu nini cy'icyumba bitaratu cyangwa birindwi ireba ahantu kumazi umusore nyiri yunzu yambwiye ngo miliyoni 100 yayituha nyuma ya difurse yawe iyinzu tuzayigura tuzabakire ये सब होगा कैसे अरे कोरा जरांगुंदा चाने करण तुमने तो कहा था कि शादी के बाद मैं उसे झगड़ा करना शुरू करूं नरिंसको nyuma y'ubukwe nzatangira kugenzerera nuriya mugabo tugatongana ibaze bari babiteguye ati nyuma y'ubukuriya mugabo nzatangira gutongana nawe duserere ari kabona uriya musore nta kintu bapfa nta hana hera nyine kuburyo uvuga turi amuntu namubona nikoze Lekin abtu mukhe kuch karne ki zarurat hi nahi. Usse zamubwira iki nta kintu ugomba kuvuga. Wo tumhare talaq pe. Je namaze kubona vukuri gukora kuri divorce yanyu. Hum court mein ye dawa karenge ki shaadi. Uzajya mu rukiko. Bi, tum ko aaye ho. Nyuma ya amashuro wamuhaye uko ari 30 tugaragaze mu rukiko kukiri isugi. Umva ukuntu uyu musore yabiteguye. Ati nyuma y'iminsi 30 yahaye umugabo wo kwezi bataryamana. Nyuma y'iminsi 30 tuzajya mu rukiko. Ni tujya mu rukiko bazasanga ukiri isugi. Tujye kurega umugabo wawe tuvuge tuti तुम्हें कोर्ट में सिर्फ यह साबित करना है कि तुम्हारा पति रात मुरुचिको tuzagaragaza ko umugabo wawe ari kiremba Mukiki yo divorce ruyigwa rwirukanga ravuga ati umugabo twashakanye inchingano z'urugo z'umugabo ntabwo abasha kuzuzuza bega ntago yabasha kuryamana n'umugore we icyo gihe divorce bayibaha birukanga cyane icyo gihe urukiko ruzagwa divorce uyu musore yari yarabiteguye byose tuzavuga ko ari kiremba ukobwa arumirwa gira isoni ibaza umugabo gukunda utaragize cyo kwima urgerekeho kubushaka kumwiba amafaranga uje no mu rukiko uje kumusebya imbere y'abantu uvuge ngo wa mugabo imoteri ntikora Oizarotini mujhe to lagta hai ki tumhe court tak jane ki zarurat hai okay namaf kutunga singhania ye kabhi nahi chahega ki uski aur uske khandan ki izzat okay uri amugabo raj singhania no bimubwira ntagasa shaka uje mu rukiko kumusebya pehle talak de dega ubwo azakwihera divorce taraje mu rukiko kuvuga kari kiremba
कल 2 बजे आकर उन पेपर्स पे साइन कर देना, बाकी मैं संभालूंगा। icyo dushaka kugaragaza mu rukiko ni uko Raj Singani yari ikiremba, umukobwa yaje byamurenze, kubera no kuntu byamurenze yaje yataye umutwe imodokira mugongo, yibaza ati njye gusebya umugabo nkunda cyangwa nkuri ibyo Titi Brown ambaza, imodoka yaramugonze hari igiye guhemuka bikurenga, uduhemuka uti uzana hano. Basha kureba uko ameze. Doctor, सब ठीक तो है ना? Muganga byose bimeze sawa. Umugabo yita ku mugore cyane. Hame doubt hai ki unke sar mein koi andro. Turacyako mutwe ku ruhande rwo ku ruhande hari akabazo kabayemo gatonya. Bye. Ariko twabimenye nyuma y'amasaha 28 ubundi ko twamenye ko ari ikibazo yagize. Koma me chali jaye. Koma. We will try our level best. Have patience. Katuri. Murwaya ameze nabi cyane. Umugabo yari ikanze nibwo yaragishingiranwa n'umugore we. Ahisa akora impanuka. Atagira ngo ukurikire filime. Umugabo byaramucanze. Umugore akunda abaherutse gushyingiranwa ari muri koma. Ameze nabi. Kobwa bakomeje kumwitari muri koma, umugabo ntiyatashye, yaraye hano kwa muganga, nta gutaho umukobwa ari muri koma, imodoka yamugonze nabi. Yajeje muri kuri misiyo yo kwibuya umugabo, ariko imitima yari itangiye kumuhana ibirivuga ati si uyu mugabo ndamwibira iki, ko mbona nta mutima mubi we, batigeze mfata naba nkunda ahubwo cyane, ko nibyo namusaba yabima. Umukobwa ameze nabi. सिर्फ ये साबित करना है कोर्ट में कि तुम्हारा uzaje mu rukiko uvuge ko ari ikiremba nyaye kabi ni cyaega kubera ko Raj Singani atakwifuza kujya mu rukiko kumurega cyangwa ukarubanda kuvuga ko ari ikiremba we ubwe azakwihera divorce utarana y'imwaka ukubwiye atekereje ibyo binava no muri koma biteye ubwoba. Mr. Singani apki uko Singani umugore wawe arakangutse avuye muri koma turi byishimo. Everything is okay young lady. Wa mugore rero ibintu byose bimeze neza. Doctor ganga mere husband ka hai umugabo wanje ari hehe ko yana la gaya hai kuva bakuzana mu bitaro wo raza yagumye hano mu bitaro chante ijoro cya iseri yataye umutwe ati minsi yose umaze mu bitaro uri mu bitaro uri muri koma nawe ntiyigeze ahava urumva umugabo urya kunda mu mugore we. Doctor ame kaise hai ukore wanje meza tu sare test ke report bhi bilkul clear hai unke behoshi ki wajah sirf shock thi uba meze neza cyari cyabaye ni kwa kundi umuntu nyina gwe giyumura kamera nkusinzire ntabirenze. Thank you doctor. Turakoze muganga ati sante sana mugabo yageze hano ukora bakumvishe umugabo ntigeze afa kwa muganga na rimwe kandi abafite akazi kenshi ni umunye business ze. Hey Lazy Bones, good morning. Waramutse. Basusto geto pure cha ndabona waruhutse rigo ryamye amasaha 28 utarabyuka. Tumti kona mise neza neza. तो मैं अभी जाकर डॉक्टर से कहता हूँ कि मैं अपनी वाइफ को आज ही घर लेके जा रहा हूँ। रेखा मुकिरे मुगांगा कुंजी को इतना हानु मुगुरे वांजी हुंदा जो मुगुरे यारों में यू मुगवारा मुकुंड यू मोनु को जामंग ईवन या भी कोई तो तुरिचाचिरार चाचा मुकोब कर तू उड़े अबे चिजान तिती प्रवन वाह कम चिजा चान
एक रास्ता तक देखकर ntanu bwo abasha kwambuka umuhanda watekerezaga icyo abuka umuhanda ya tumara is accident kibaje se kubera imanuka yawe nani kintu kimwe abashije gukora nyagasani uyu musore ntagakunda uyu mukobwa tu wicyo yishakira no kumukoresha ngabona amafaranga mugi undi mugabo azavuga tumeze ute waramutse ute ese urumva meze neza uyu waravuga tubundi wambuka umuhanda ureba he business yacu wayangije acho talaki notice bil gayoti sab gadwara tuvugana raji akaba yamaze kutu umufungo wacu cyakirewe kubera wowe Big Barbie ne hipucha ki mai ese ntanu bwo wambaza uko meze n'ukuzunuka iki bate kar rahe ho uravuga ibikeri ko take muje tumare uracheka nago nkwitayeho re jo bi kuch karna tumare liye to ibyo ndi gukora byose ni kubgawe umva kandi ese bate chodo tum jaldi se theek ho jao kiri byo kiravuba usuje gusinyiriye divorce baduha amafaranga kiravuve mu bitaro baye tumaram karo mai chalta ho ngo buruka ndagiye ntanu kumubaza uko ameze cyangwa uboneka hangayikishwe n'icyari kubakuru uyu mukobwa we icyo ashaka no gukoresha uyu mukobwa ngo yibonere amafaranga telefone 15 din bit gaye iminsi 15 yarangiye uranyishura amafaranga yanjye cyambwirira raje singania ye bahane bazi tu kisi warse karna ntabwo amenye ko priya kozimero kibyo sibinde for and final ke bakya hoga ye kya hai token shane apni 50 lakh ki baat hui thi na ha ha hui thi lekin ab tu 50 lakh ko token money samajh le baki ka full and final main baad mein le lunga hum bibinu bjana ye to tsumundura ma million 50 tu paise leke wahi aa jana uyu mugoro mandaza kwandi muri gym uze kuhansanga gym yo kwa Mustafa uzanyizo million 50 bidiria sabye 5 none tangiye kwa ka 50 ngiri jorna tarana amafaranga ye babu byose arabishyira hanze dore babu ari muri sport do Katurore. Yamanutse gutyo babu. Icyo twumvishe. Icyo yaguyemo. Yamanutse gutyo asubiye inyuma hari icyamujobye. Uyu ni wo ruri kwaka amafaranga. Yagasani. Mukura mu gutyo. Hey. Turuki muteze. Papu turi cyo mukoriye ubukera mbwa tunyishure mu byiciro era hatera full and final aho nari mwishiye mu cyiciro cy'ambere ka mwishiye mu cy'akabiri agiye gutera haru washe washe security urajya kwisha agiye kumurangiza yeah Isamakara Mr. Raj Singhania Yako Raj Singhania ntaga ari muri office siga ubutumwa bwawe hari uhamagaye Raj Singhania muri office Singhania sir Yako Singhania uyu ni papu Titi Brown ari kugerageza kunyica isamagara tanga amakuru kwa Raj Singhania yasize ubutumwa Puriya bari gufatanya ndetse bari kugutuburira Titi Brown yishe cucu Ubu butumwa nubwumva umenye ko napfuye yarabivuze byose ariko ni ubutumwa asize ni message asize abibwira Raj Singhania ati bari gushaka gutuburira ndetse ni nawe bishe cucu Titi Brown ni umutubuzi byose ahita murangiza cyataza ubutumwa yabwoherije bahari urabeho babu cucuka umuntu abari mu mushinga wo kaza ushaka kwica projet y'umuntu uko byagenze papa nuko yapfuye bimeze bite hey arwakinguye hano muri iryo joro muri rigori musore akunda amafaranga koko ushobora kuba atanakundurira mukobwa yari yarabiteguye kuko ngo yarabiteguye yaje muri groupe yaba ari mushya Titi Brown ahita yiyobora ahita akundana n'umukobwa mwiza muri iyo groupe none ngo yese yohereza uwo mukobwa ngo ajye gukundana n'umukire ni umupango yari yarateguye kuva kera Bisebite Doruyo Yarashutswe buri umuntu ari giye ubukunda umuhungu akaba yagukoresha ibintu udashaka kono rukundo urumvumeza ute meze neza niche dining table pe laga dena aaj main raj ke sath nashta karungi ndashaka gusangira ibya mu gitondo na raj kyun Raj ntago ari kurya muri iminsi. Do din se tono ni khana bini. Raj amaze iminsi ibiri atari kurya sinzi impamvu atari kurya. Umugabo Raj ntari kurya dore ngo uyu muri office.
ngamaze iminsi ibiri atarya ariko akazi aragakora buriya gukina n'akazi ni bibi cyane ubundi wenda ushobora gukina n'umushahara nubwo nabyo atari byiza ariko ntugakine n'akazi Mrs. Braganza keh rahi thi ki tumne do din se Braganza yambwiye ngo maze iminsi ibiri utarya nuko ubera iki Meri bachoro ye bata Cyenye bagirwa ahubwo umbwira wumeze ute umvisha umugabo Bab nahitiya ntago nsubije ikibazo cyanjye तो मुझे पाने के लिए एक महीने की इतनी कठिन मन्नत रख सकती हो wagiye kenshi urahira indahiro ugahigira imana imihigo kubera ngiye umukobwa kumbi iyo mihigo niyayihigaga yarabeshyaga ngo yarahiriye imana akazamara ukwezi bataryamana tukemeye tumahe izindi ke liye kuste mbuka nirasa ese ngiye kubwawe ntago namara iminsi mike ntarya niyirije shiga jab maine tumhe hospital mein behosh dekha uko nakubonaga mu bitaro ryamye wabuze ubwenge udahari मुझे लगा कि मैं तुम्हें खो नहीं जिस उपको बकुन चुमरा कुकुबुरा या कसनी कोई रास्ता नजर नहीं आया चुची न ताई मुटकी चाजुरी मुरी कोमा तो मैंने सोचा चलो निम्को न तेरे चरिश नान जुआबी चिरा जिस हर देखो नूने रीवा आज तो मेरे पास हो मुनुरी मुसीमा तुरी कुम्गे कुछ सही सर सास मुसरिंगो इस सरा हीरी रूमो ही गिमान रफुगा तिनु चिजु मुगरे वांजन जा मरी मिंट सिन हरिजा मुकोबगे यारा रिजे ये वाजे कुबुची ए कुई उमगबो इची शनिं जरा कफुगा तिन जा रिजा रूको मुगरे वांजे चिजे मुझे चाची नुफुगा गुरा कुंडा निचाते ती ब्राउनी चो चिजा चिकु गिरु वाजु कासन मफरा फुका जीरा भी कफा मुंजिर या कतुरे एहसास यूं दिला के ndagukunda mukobwa noneho waje kwiba yabonye ko yari yarayobye yabwiye umusore bikwiye ku mutima ati ndagukunda ndanakwikundira ibindi nibishake birorere bidatinze batangiye ahubwo kuryoshya koko arashya bimeze bite katurori mukobwa amenye icyo ashaka la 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 bahise bizira kuri no ndetse none urukundo rubaye urwanyarwo bimeze bite rero bari hakuri no none urukundo rwabaye urwanyarwo n'umukobwa yabyiyumvishemo Hello Mrs. Braganza प्रिया का फोन देना सर वो तो डॉक्टर जो प्रिया मुझे टेलीफोन क्यों क्या हुआ तबीयत तो ठीक है ना अमेज़नेज़ा ये तो ठीक है पर वो कह रही थी कि रूटीन चेकअप के लिए जा रही हैं ये चीज़ गुस्सा को बामुसूस में भी सांस के नहीं प्रिया क्वा मुगांगा पुरे को ये चीज़ क्वा मुगांगा कौन बिराज चरिहा नको कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ आओ मैं नहीं मस्त चीज़ उठेगी ना उनके जसूस मुकोबर मैं यहाँ पेपर साइन करने नहीं आई हाँ कुंचा नो कुसिंगी माँ प्रोजाती फोरसे उज मुस्सुरी ना का कुंडू मुखोबग ना नो कुमसूस गुइनु सिंगिया नो फोरी कुआन बादों फ्रांग कर रहे थे उसे अब मैं नहीं होने ना गुना कुरी कुसत कुआबरा का गतोंगो तो कुरी जो क्यों कर रहे हो तुम पुराफो की बिची मैं राज को धोखा नहीं दी राज ना गु चुवरा कुमुबेश गु मतोबोरी ये जानो तुम्हें क्या हो गया वो भाई ची ककाई हमदर्दी होगी क्या राजू तांजी को मुझे रिमूवे इतना पैसा है कि हमने अब तो मफरांग में इंची कुछ फर्क नहीं तुम कोई मंगा मेरी यारी आवे नहीं है कर बिना गरीब जरी चलने ना मफरांग का यह जो एक पति का अपने पत्नी पर होता नीब जरी चलने नहीं चीज़ जरूर मुगोरे उमगबुआ बाय रमुहाई केस विश्वास को नहीं चीज़ जरूर मुगबुआ अंजिया मैं इसने अच्छी काम बानीरा उमगबु ये उसने दो चार प्यार की मीठी बातें कर ली तो umugabo warura udafite cyafuze ahise umugabo wawe yego yaje kuba umugabo wanje umunsi nshingiranwa nawe nubwo twashingiranwe nziko ndi kumutuburira ubu nibwo nabonye ubusobanuro bwa yandahiro narahiye ubwo nari ndi kugira gute gushingiranwa nawe none se amasezerano yanjye nawe ari ni amasezerano aba hagati y'abakundana asanzwe ngo nkubuze napfa ngo ubugiye ibiki ibintu nk'ibyo ngo nasara ubu ngo uhagaze imbere d'umugore w'undi mugabo unyubaha ahubwo nyagasani aramufata habuze gato ngo nigerere ku ntsinzi yanjye nibonera amafaranga ntago wangambanira bigeza
nta nubwo ababajwe nuko umukobwa agiye kubana n'undi mugabo ababajwe n'igihombo bamutayemo wumve rashko talakte na parega we naraje muhane divorce sinshobora parega ufite kubikora ufite kubikora ari sare giye karaye par pani ntaguhanye ngiza gutya ya sakti ntaguhanye ngiza meri taraf deko deba you love me kurangu nje pyar karte nje wifuza ndabizi nahi karan oya oya titi unsike nkunda raji main apni jaan de sakta ubuna napfa aho kugira ngo mpane divorce nawe mama we hahiye ko ubuna napfa aho kugira ngo mpane divorce nawe urumva rwego katurore hey musore yari yarabariye yarabazinza giye kubaka kiri hafi y'amazi areba inyanja ibintu byose yarabiteguye Yeah. Yeah. Main ja rahi hu Karan. Ndagiye ahubwo titi uretse puriya. Uje maaf kar do main sirf babarira. Duri mitwe. Narikunze cyane mere sapne pure nahi hue to kya hua tumhare sare sapne pure ho gaye na numva ngindoto zanje nizabimamo ariko izabibyibura zabaye impamo umve fata telefone hano umva amagambo ni tumhare aur nyuma y'uyu munsi tum Raj ke sath khush ho to tumhari khush nimba wishimiranye na Raj nge ndishimye haruwo yahamagaye yari hamagaye turenga rihamagara kuri telefone yo mu rugo yari hamagaye hallo hallo niwe uhamagaye itakupa hallo hari babu main tumhe wo 50 lakh nago nakwa miliyoni 5 meri baat samajhne ki koshish kare jaise unyumve kya ka talak nahi puri ya ibya divorce ya bivuyemo kumbe niwe uhamagaye ase laiki none se puri ye mufrango yose umva yakure main excuse eva nago namwaka mikufi nago nayi mwaka ari tu Raj ke pas nahi jayega samjha tu uje kubibwira Raj ndakwinginze nuje kubibwira Raj ahita mukupa bikenze bite umve mitwe kuri hari ikintu nakubeshye ari kuvuga babu kandi yishe babu hari amare bare bisabukujata babu yaje kumenya ibyacu kamina mu arambwira ngo ni na miliyoni 5 azaduteza abana zabivuga agar kalta kuse pesa ni mila tu Raj none ari kumbwira ngo ejo ni namwishira miliyoni 5 azabibwira Raj ko nge nawe twamutuburiye ariko nugira ikibazo mewe se tumari zindigi barbane kago natuma kwangiriza ubuzima ndakurikira icyo cyose muhagarike wegende wibanire n'umugabo wawe oya titi ukuri kintu kimwe none se amafaranga arafahe hari jewelry ke bare mein baat kar raha tha na none se babu nari gusaba imikufi yenze yala ba koi rasta ha bundi buryo bintu bintu twabivamo ri lekar yaha 4 baje tak aa jaungi ejo saa 10 nzaza n'unkuza ni imikufi uyihe babu ariko ntake kundega ku mugabo wanje nibanire n'umugabo wanje amahoro byibura reka ndebe ke miliyoni 5 nzimukuramo ntahirizo ntagakunda uyu mukobwa wica ashaka n'umufungo kobwa yaratashye मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं नरेंद्र गुत्ती जी ऋषि ऑफ था सब ठीक टेलीफोन ये यरिए फू यू मिस नेज वो मैं डॉक्टर जोशी मैंने जी कुरेबा मुगांगा जोशी ब्रगांजे ने बताया था कि तुम चेकअप के लिए गई हो डॉक्टर नको ब्रगांजे ने कुरी बुजिए यो मैं गई नहीं थी mama kay muganga mbira kutagiye yo ki rasti me rustam uncle nesemura na onkel rustom mu nzira arambira ngo nje kumusura to isme chupane ke kya baat isuri kumisha iki wa mukobwa chuke ki mai sunke naraz ho jaunga isura cheka kubwisha kuri nakurakarira sinhi ho sakta nta kintu na kimwe wabwira cyatuma nkurakarira किसी भी बात से नहीं पूछ तो ऐसे रही हो जैसे इच्छा रिचोस बहुत से राज छुपा रखे हैं उरी कुपगांग मोनुआ मिशमा बांगा में इच्छा रिको के दिल में क्या है कि कोई नहीं जान सकता मेरे दिल में तो सिर्फ तुम हो नहीं वे जिन्होंने तुम मुट्ठी वे हो गुस मुकोब का सिग्या कौन तुम मुंगा कुबुर्जो इतने कुएं नुगुआ इरिया मिकूफे बाबू मेनुरे मुसुरी titi ariko muri kibanire n'umugabo we ye office eh yaha para umva hano ni muri office nako kwiye kujya azuko biboneye ni Rustom Raj baba se milla hai beta wench kureba Raj the time nahi is very busy aur aap jaise free ticket walon se baat nahi karenge free ticket wena go to dushaka abantu bashaka ibintu by'umuntu hano allah ke naam pe de lo baba aap karo aage jao chalo we chao so nene kane ka samjha kane aage aa gaya tere nguj bari huri uyu ni wakodeshaga amazu yo wa mukobwa bamwita Rustom umukobwa niyo yakodeshagaho none ikindi umukobwa yabeshye umusore shungwe yari yagiye gusura uyu musaza azi dikra bravo bravo admi dekho na kitna khitkit karta hai mujinga ari kumbira ngo nuhari andare bahut busy hai umbira ngari muri office ari busy busy ni hote nyine yari muri office abahuse ayi uncle onkere ngwino bethe
कहिए क्या लेंगे? ऐसे तो मेरे को काफी से कॉन्स्टिपेशन होता है और मेरा कॉन्स्टिपेशन मना किया है, इसलिए रात मुगांगा यहां बुश बिनु बिकोंचे मुसाजा यिरगुआ चाना हुआ। 30 साल से सिरिन का काय काय सुन के मैं अभी तक जिंदा हूं, इसलिए वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट तो करना पड़ेगा ना। ट्यूसडे को एक छोटा सा पार्टी वो कभी इन सासरे पुलिस सब कुरी म्याका मेरे को तो तुम्बाना नू मुगोरे वांजी उसा तो तुम्हें कल प्रिया आपके घर आई थी उसे ऐसे प्रिया को यागु सुई है यू मुही बारू अता जब से तुम्हारे करेक्शन आगो नीचे ज़िम्बाना पुरी कुफ़म गाशिंग जरा नू मसीन्दा मुबोन जगसन kandi umugore yabeshye umugabo ngishimwe none se puri ejo ntabwo yagusuye buriya yarakubeshya guriya mwana akunda gukina beshya abantu yikinira buriya yarari kukubeshya babera gatorero ndagiye umugabo umugore ejo yaramubwiye ngo yaragiye gusura uyu musaza none umusaza aramubwiye turiya mukobwa simeruka kumubona kuva mwashyingira umugore umbeshya ni gatiki katorori Aruwaje afata telefone hano ashyira akantu ko guhindura ijwi. Hello, Singhania. Hello, Mr. Raj Singhania. Navugana Raj Singhania. Witwa nde? Just a minute, please. Uretse umunota umwe. Nimero bayitransfera mu biro bya boss, ntago ari ugupfa guhamagara kwa boss. Iyo bumvise ufite impamvu ifatika, nimero barayatransfera kwa boss. Sir, ek aadmi aapki wife ke bare mein baat karna chahta hai. Kehta hai urgent hai. Hari umugabo ushaka kuvugisha tubwiye ko ari ingenzi cyane ushyire kuri telefone main aapki biwi ke bare mein kuch information dena chahta hari amakuru nari mfite y'umugore wawe nshaka kuguha urinde ka shopchin tak bol ni umuntu ukwifuriza ibyiza aapki biwi ka affair uske troop ke liye umugabo umugore wawe aryamana n'agasore bita Titi Brown ya affair shadi byanatangiye mutarashingiranwa urabeshye wikupa wo aapki izzat aur daulat dono us par luta rahi hai amafaranga yose umutakazaho arayafata akayashyira Titi nikutanyizeye ujye mu rugo rwa Titi Brown aha n'abari mu kageto mu gatenga urahasanga umugore wawe uri kumwe na Titi ubwe ni uhamagaye ubwe ni wihamagariye nyagasani byaba ari byo umugabo byaramurenze nyagasani umugore yafashe imikufi ibuka uyu mugore yafashe imikufi n'ibindi bintu aravuga ati ngiye kugenda mbitange kugira ngo bari abahungu bamveho nishinge nibanire n'umugore wanjye n'umugabo wanjye amahoro bega bandike nubake barimo papa azanye mikufi yagaze miliyoni 5 kugira ngo bano bantu bamureke bagende yiyubakira urugo rwe ariko uyu nyine ari kugira ngo ahubwe namusenyere ya me bon parishano ari ka performance ari manga yitse uzi ko yongiye agahamagara wa mugika sha bese ari ya tsone saka yeso oscar ke tumwe ari to kyahuda basa ngo ntutaza ubona umugabo ari hani abona umugabo ari kubareba akira uyahamagara avuga ati umugore w'udufaranga sigaye twiba dushyira insoresore bakundana kugera bibuye umugore wasanye imikufi umusore Titi Brown nawe ahindukiza igikapu kugira ngo nyine umugabo uri mu idirishya zibone dore ukuntu yereka umugabo izi zihagaze ngahe umugore ari kunca inyuma ashyira umupfumuzi ashyiriye umupfumuzi ariko umugore disi ari kugira ngo atange imikufi ariko bamuha amahoro yiyubakire umugabo yarababaye Achakar me chalti hu. Priya. Daji. Priya. Tumhe apni zindagi mar ko. Mwifurije ibyiza. Ibi bar merito. Tumhe re dil mein. Kuri je witeye kuzahora uba mu mutima wanjye. Chitos ko. Arana mi ya mi. Kuri abana naryama. Umba ri kusese. No de tabi bone. Ya. Ahi yeko. मैं डॉक्टर जोशी के पास गई थी ये मुझे मुगरा मेरा जिए कुरा मुगांगा जोशी मुगांगा को हम गए कुता जिए यो मुझे जिने नहीं से मोरा ना रुस्तो वो दस्ती मुझे अपने घर मुगे ना कोदे शे तुम कल का बात करते हैं रुस्तो मैं अब गया तुम कुरे वाई ना रुका कुरिया का सकल तक मैं देखा है सुरई सीता ही बोलना बेसविट
आपसे एक मन्नत ली कि अगर मेरी शादी तुमसे हो गई ये बुत समुगरम के रति कुफत को आशीन चिरण वन रही री माना कुंजा मरु कोई जिगरी सुकी नरार जामा ना ना जो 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 यंत्र को तुर जामा ना कुबेर अफ्तम कुफुस जब के रति मुगरे वावर जामा ना तो टीप बराउनी जान अंतांची बेरे यु को मुशाका ना जिया समुरु का काम शकरी सुजी पुरे अमुसरा जब के रंगों ने बेस्ट yakubise hasi telefone kandi ariyo yari irimo iki ya audio bwa butumwa bwasizwe nande na babu amubwira ibigiye kumubaho n'ibyabaye uyajana amafaranga ya yabonye ameze neza icyamamare miliyoni 5 kizikenyereyo ewana ikigali se wayiba mute kugera mu rugo kira yageze kare akonyumbane मैं एक अमीर लड़की से नहीं एक साफ चरित्र की लड़की से शादी करना चाहता हूँ पहली बार मेरे घर आए हैं की शादी मुझसे करवा दी इससे बढ़कर और सेवा क्या कर सकते हो watumye nchinjiranwa na puriya urumva ari kikirinzi wankorera ele kuch karne aaya hu nanje ari cyo nje kugu achi baat hai siza kahiye komeza agar tum meri jagah hote aur tumhari biwi apne premi ke sath milkar tumhe dhoka de rahi hoti to tum kya karte ese ari wewe umugore wakaguca inyuma wamukorera iki jewe main to use dhakke maar ke ghar se nikal deta na muha divorce nkamwirukana kagiye mube marta na लेकिन मैं ऐसा नहीं करूंगा बहुत फर्क है तुम्हारी तो इतनी भी हैसियत नहीं कि खुद अपने दम पर किसी झोपड़े में रह सको वो तो रहम खाकर इस बंगले के मालिक ने तुम्हें यहां रहने की परमिशन दे दी नहीं तो फुटपाथ पे होते एक और जगह है जहां मैं रहता हूं वो है आपकी बीवी का वाह मगबो इंबा मुतिमा मुगोरे वाओ मिस्टर राज सिंघानिया एक पति के लिए इससे बड़ी शर्म नाचिनु जिससे जो मुगबो शादी के बाद भी वो खुबा मुगोरे वाओ अकुंड कांडी गाऊंगु कुरुशका गुकुंड चंगा सफ़ित मुफ़ुबुजी कुंडरा कुरुशका गुकुंड हाँ मुगबो मुकुरी आशिक वो होता अगर कोई उसकी महबूबा की तरफ नजर उठाकर भी देख ले तो वो देखने वाले की आंखें निकाल ले तू आशिक नहीं दलाल है दलाल वे ना कुरु मुनु कुंदुरा मुकोब का उगुरी बाबा निभा गुरी शब्ब कोब का बापीम आज मैं यहाँ तुझे तेरी दलाली देने आया हूँ तेरी औकात तो नहीं यानो कुछ ना गुंगू मुख्य बनी हुआ उखिरी कि बीवी की है इसलिए मैं तुझे जे कुकुआ मेरी ओनी मगन थान ये प्रिया की जिंदगी से निकलने कुछ ना गुंगू मुगरे वावे मुकुरे चेरे ओया प्रिया को चाप उजेंदे वो इच्छु मुगरे वांजे प्रिया को मेरी ओनी मगन थान या गसन umugabo uri umugabo warakaye nawe usle tele mere jazbat ubgawe yaranyinishije kinisha amaranga mutima yanjye ikizere cyanjye yakigize ubucucu umuryango wanjye uriya mukobwa namukunze kurusha uko nkunda ubuzima bwanjye ubusinyi mukunda ndamwanga yaranyinishije umugabo warakaye ntacyo atakora gukinisha umutima w'umugabo uriya mukobwa numara kumwica nibwo nzabona amahoro yarambabashe umukobwa yaragiye akinira ku mutima w'uyu mugabo umugabo naravuze ati ndemera ntange miliyoni 500 mwice apres soch kese liya ki maye kaam karunga gute wumva ko ibyo nabikora socha nahi na janta hu tum ye kaam ntago ndi kubyibaza ndabizi ko wabikora priya ne tumhare liye mujhe dhoka diya nimba priya yarangambaniye bikoze ku bwawe tumi use maroke nawe ugiye kwica sigari sir mahari kwa singania uyu ni babu chatsmane koshke और भी आपको धोखा दे रहे सर उसने जो
جو فرنانڈز کبھی خود میرے سامنے کیا ہے اتو تیتی براوڑی نویش جو جو فرناندیزی بارگو شاہ کو گتو برنگو بگو کوری ماما فرانگ بسی تیچ اپتا کب گئی دابی زیرے رو کوویچ مرچ کونگا یا تمہارے پاس صرف دو راستے ہیں افتمہی تمہاری ایک تمہیں پھانسی کے پھندے تک پہنچا سکتا ہے افتمہی رکو یا کچھ رو منی امیلیونی گوہ منی امیلیونی مگنا تانو کروڑ پتی بننا چاہتے ہو تو کل ٹھیک پانچ بجے میرے پاس نیمبو شاک کوئی مفرانگا میلیونی مگنا تانو کوئی میلیونی اسے کوزا مرگی وانجے ویچو مگوری وانجے سا کمینی روپے ایڈوانس دوں گا دبانگو آئے میلیونی جنگا فانسی کی کون کب اور کیسے مبکیرے نیجاری نگو تری بوزے کمینی چم یاشے مرگ مگم وانچے آج تم نے آنے میں بہت دیر کر دی ایک ضروری میٹنگ تھی کو اچھے رہے ہوئے سے ننیف تینا میں ہوتی ہوں اسے کمونا وانجی ہوئے شریع ڈیل تھی جس پر زندگی کا داو لگایا تھا وہ فیل ہو گئی ہری دیروں نے انہا شے سبز مبگانجنوں نے آنسے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے امونو وانجی وافی آنگام بانی جس پر میں اتنے امونو نیزے رگ چانے تم پر کرتا ہوں گوکو ناوے گویزے روا مگورے امونو آنگام بانی ایک ایسے دھوری آدمی بار بار نہیں کھاتا اور اب تو میں اسے پہچان بھی چکا ہوں آری کبرا کو گام بارا ناگو چاسے گوئے مجھے رونی میں تین دانا میں یو آری ہوئی پھر سب ٹھیک ہو جائے گا آری کو مجھے چمیت سمیت چیوی اندازا کوانا بیشے سے کمرو ہوں کل رستم انکل کے یہاں ان کی آنیورسری کی پارٹی آنی پھر سری جی انکل روائی رستم مگو کو دشیر سے گم مزو نہیں یشا کنیر مگوری سابی شو بوندی کلیسی بیشے Mugabo se ni business zamurakaje to akunino priyo kumbu yaje muri anniversaire wow priyo ya rusto muhahiye ko lag rahi hai tu kaisi hai kajal aajkal kya kar rahi hai tu karna kya hai tut tut jane ke baad maine kya kiya job kar li aur main aaj is party kumbu muguru ko yaje muri anniversaire hanu haru washe murugo yitabye boss aje kwica musore ntiyakundaga puriya ku buryo bamuhaye na miliyoni magana atanu ngo yice wowe ikora rupiya bahut bari rakam hoti miliyoni ijana arega ni amafaranga menshi niyo mpamvu nzanye igikapu kinini yanagemo hano ok bagiye kumuha avance ya miliyoni ijana ese bangle mehnat aur business se bante hain dalali business nk'iyi ngiyi cyane ubona inzu nk'iyi kumenya ko yubatswe umuntu kubera ibyuya n'imirimo yikomeye cyane ntago mba narubatse inzu bitewe no kugurisha abagore nkawe you right sir Ah ngomba kukwigira rwose ntangiye kwiga rwose byiza cyane Thank you Priya tu abi gato mujhe bahut acha laga Jiza Priya ko washano Yeah dikha Raj kucha tashe Ji uncle wo zarur aate lekin aaj unko Ya kabaya shari ka fitina mai hoti rwa cyane Tora amafaranga Fata amafaranga miliyoni ijana Ko tum kal hi maroge Ejo nibwo uzica Priya Ejo ugomba kumwica Mugabo yarakaye Ejo ni kwa gatanu Mrs. Braganza hungi Murugo abari Priya n'umukozi wanje Braganza Barbaje Mrs. Braganza Sa 10 n'igice Braganza ajya gusenga Gate call kar bahar jaye Akoresha telecommande akingura igipangu Ndone metis Bitwara amasegonda 33 igipangu kifunge uzaba umaze kwinjira mu gipangu kitarifunga Or khayal rakhna Wibuke Gate or boundary by security Uruzitiro rw'urugo rwanjye ruzengurutswe na aram Yinuki winje nabi aramuziravuka Ese koi baat nahi hai Tu zarur mujhse kuch chupa rahi hai अरे चीनुरी कोमिश मैं तेरी बेस्ट हूँ छुट्टी आवे मगर दोस्तों को दिल की बात बताने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है तो मुझे बता क्या हुआ तेरा जाने से भी इस खिड़की की कड़ी में खुली तेरी अतिरिक्त शरीर जी कौन इंसान से गरीब चीन मुझे बड़ी चुस्सी इंची आओ हॉल में आकर तुम वहाँ उस पर्दे के पीछे छुप जाना उस दिन चला हुई शिन्यु मैं मरी दुश्मन की चुम्मो करे वहाँ बजे मैं इस नंबर पे फोन करूँगा साकुई ना मेरोंगुने नितान उनसा हमारी टेलीफोन प्रिया ये फोन रिसीव करने आएगी Kuri azaza kwitaba telefone naza kwitaba uzahita umwataka Ariyad rakhna kandi ubigumishe mu mutwe On disconnect nahi hona chahiye telefone nuzayikupe uzayigumisho nimba uyitabye numva urusaku rw'umugore wanjye ari gupfa umugabo yarakiri gukinisha umutima w'umugabo Priya tune bahut acha kiya jo usse sare rishte tod diye lekin kajal raat se ye sab chupakar mujhe abhi bhi aisa lag raha hai ki main usse dhoka de rahi hu एक झूठ छुपाने के लिए मुझे बार बार झूठ बोलना पड़ रहा है
समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं नवेश मुगबो वांजे उसिंसि चुनाकोरा हस्बैंड और वाइफ के बीच में अगर तुम मुगबो नुमुगुरे ना आबांगरी गोंबा कुहाबा मुकीसनि कुरी बोलती रहेगी उरुवसा कुमिसा कुमिशे कुचिसि जारे तू से खुद बता दे उगोंबा कुमुकीसु कुरी मबेरे यो कुबिमेन्या देत्से नुबारि वे उबिमwibwiriya zakubabarira buri wishe umuntu ibanga kari gifumburira bibari bibari ko ubimubwiye mbere ugasaba imbabazi yarekiya kubabarira mugore Raj Raj main tumse kuch kehna chahti hu hano ari kintu ngiye kukubwira niyo byamba bigiye gutuma nguhomba byiteka kuko iyo sab sunne ke baad duniya ka koi bhi pati apni patni kuko na mugabo wigeze wumva ibintu ngiye kukubwira ngababarira umugore we umugore yaje hano Raj maine tumhe dhoka diya Raj narakubeshye yaramugambaniye chahti se pehle main tumse nahi mbere nje nawe tutarashingira ngo ntago nagukundaga nakundaga titibura wuni ke har baat par vishwas kiya amagambo yambwiraga yose narayizera ku gukora ari kwirikoding icyo gite tibrown yanyerekaga indoto kimeri tumse shadiki arambwira ngo izo ndoto kugira ngo zibe impamo nuko nashingiranwa nawe arkaram tumhari to konyuma tuzahane divorce nje nawe none nitumara guhana divorce tugabanya amafaranga noneho nje nawe ayo mafaranga tuyaselebrire sare rishite turdiye ariko ubu ngubu njyewe nawe twaratandukanye titi brown mu mutima wanje no mugumeka kwanje izina ryawe niryo ryonyine ririmo nitumhari maafi ki like to nahi Singwiri imbabazi zawe. Ni sab kuch sunkar agar tumhe aisa lage. Nyuma yo kumvisha ibi. Kar sakte ho. Ni umva wambabarira uzampamagara. Message fake phone. Umugore yaje kuri codinga. Karabiza umugabo kuba yamubabarira biragoye. Tum karaoke. To tumhe priya nahi tumhari dulhan milegi. Aur agar tum mujhe maaf na kar sake. Numbabarira nzaza tubane nk'umugeni wawe. Nutambabarira. Sadis dunya se chali ja. Zafa muri isi mu mahoro mbega ziyaho. Ik tin chali hi. Ariko nzafa muri isi byibura nibaza ko. Lekin main apne dil se. Nabaye wawe byibura mu mutima no mu bugingo. Dulhan ban kar gaye. Katurori. Umugore yari recording zari ibintu utaje imbere y'umuntu ngo umubwire. Bisaba ku recording. Arangije gufatira cassette iri recording zeho. Aza mu modoka y'umugabo. Cedezari zitaraza icyumweru gishize. Afata iyo kaseti umugabo yageze mu modoka buri kigenda yumva indirimbo za papa cyangwa uyashyiraho ya kaseti iriho amajwi ye umugabo najya ku kazi agenda yumva ibyo navuze umugabo aza hano umugore wanjye umunsi bamwice nimba yaraje ngo tuzahane divorce tugabane amamiliyari yanjye navunikiye bamwice yarado abibure byose shyiraho hasi aramusekera uyu nawe aramusekera twarabamenye jante raj aaj kaun sa din hai janta hu आज हमारी शादी को एक ये मुंह सुसुवारी हो से उकेजी क्वाशिस शाम को मैं तुम्हें एक बहुत बड़ा सरप्राइज ये मुंह सिंदा जाकू गुआ सिरी पुरी जे शरी उकेजी क्वाशिस ने मुगबारी बोली जामने मेरे लिए ऐसे बड़ा सरप्राइज ऐसे नहीं ऐसे पुरी जे वाम इरे इंजे कुमांगु फिटे शरी वो एम्पेशन अरा कुमिंग कुंबू मुकोब गरारे एक मिनट कट गया कोई कुरशिस लेकिन शाम तक एक एक पल बहुत मुश्किल से कटेगा ariko buri munsi wose uzajya unkurikirana kigiye cyose gishize thank god me chut nahi aayi mari shimwe ntago babaye ga chut na to acha shugun hota mene kirawe rega mujhe lagta hai ki aaj umugisha pura ho jayega mutima wanje menye uyu munsi ndibuze ku icyo wifuza bhagwan kare aaj tumhare dil ki har baat puri ho jaye Imani se kugusubiriza ikifuzo cyawe cyose. Ese kya dekh rahe ho? Kuch ndeba gurcho. Dekh raha hu tumhare chehre ki masumiyat. Ukuntu kumaso yawe ugaragara nk'umuntu udafite icyazi cyangwa se rwose umwana mwiza nibyo byansaje. Siye. Na nubu rwose biracyakuri kumaso ariko n'umuntu ukabona ni marayika kumbe ibikorwa bigiye koko. Koko. Koko niyo mpamvu Imani icyo kintu yarakiduhisha. Yo. Mugabo yaje hano mu modoka ye. Voriri buryo. Nanago bamuha plaque. Agiye gushyiramo CD. Saksena ni weho? CD sizana. Board ki meeting hai. Aur tumhe textile mill ke unit ke report. Yemusi nago bakuri kuri rwa ruganda rw'imyenda. Bahazuri bagas. Ari byo narinje ngo tuganire. Okay. Come set. Sawinjira mu modoka. Umugabo yaragiye kumva byibura cassette umugore wa musaba imbabazi. Singare text cyari gutuma byibura abwira n'umwicanya tumwicanye nanyicura umugore. None turi ngaragiye ndafumvishe cassette kubera ari kumwe nande. Umuntu ahaye lift. Ufite umugenzi w'umodoka nago wazamura forine musakurize. Yeah. Akurino. Sibiti. Yo. Aruwaje kugura mask.
munsi mfite ikiraka cyo kwica umuntu Siemens Joki Singhania Group umugabo yaje akuno mu nama bari kumubwira business uko zifashe ariko muri gahunda yatanze gahunda ko uyu munsi umugore bagomba kumwica ibitekerezo ntibihari kumbe mu rugo hanze y'ikipangu hari uwahageze ategereje amasaha akagera hano hari uri mu nama nawe areba amasaha y'umwicanyi agomba kwicira umugore we kumbe umukobwa yavuze ati ndaza kuba nambaye nk'umugeni wawe uyu munsi numva barira मैडम इस दुल्हन की जोड़े में आप बहुत अच्छी लग रही हैं आज कोई खास दिन इससे कौन बायेंगे मुझे नहीं बिस्तर सांस के मुंह से रिचिता सांस के चिरों में जीवन की का सबसे ये नमस्ते दस सांस के मुंह से मार कर आंची मैं चर्च आ रही हूँ मैडम मुगले अब सत्तु मगर वांची ना तंबा बरी रंदी यहूर ना बबरी रनरो ना रस सांगे में इत्ते गुई हूँ मुझे निवे मैं गॉड से प्रे करूँगी ना जन जी कुसेंजर कुरी चिरिजिया किसी की नजर कुसेंजर रुको सेनु जी रिचिवा सुना चिमो रहना चिमो Ugiye gusenga ni wa mukozi wo mu rugo wawe ngo ni Madamu Braganza igipangu kifunga nyuma y'amasegonda 30 kuko hari uruhari igipangu kitarifunga umugabo arabanza yinjiramo textiles go ham continue uyu nguyu baracyari kumubwira ibyerekeranye n'uruganda rwe rukora imyenda cyangwa ariko areba kwisa azasaha nziza cyane koko ndabona umukiri mbe hano waruwaje umugabo yasaza kingu idirishya ry'inzu kugira ngo umugore we bamwice neza mbonye bakumwica ntiyahageze umusore iraje ntabwo nako kiti nigeze akundira mukobwa thank you uyu yari muri gahunda yo kuzamukoresha taj ki meeting mein aap jo chahte the wahi hua nahi Saxena abhi to planning ki hai use anjaam dena baki hai you're right mupango ugomba kuza gushyirwa mu bikorwa uko mwabiteguye ni kubiri mukindi sinzi ko inama yanayumvishe no gupfa kwemera gusa munsi umuntu arapfata telefone ahamagara mu rugo iwe nkuko bari babipanze ahamagaye mu rugo iwe mugore muri uyu mugabo yumvisha ubutumwa wabona agiye kumbwira nimba yambabariye cyangwa atambabariye kumba umugabo ntiyigeze yumva kasete kurayo Raj. Raj. Hello. Hello. Raj. Raj. Hello. Hello, mugore azi ko umugabo yumvishe kaseti yumva. Kagenda modoka yumva kaseti ya buri munsi. Hello. Nyuma ye. Aranigwa. Umugabo yari yavuze ngo umunike numva nuko pe telefone urufusa kuruka. Umuntu wame mu cyubukobwa mu mutima wanje mbeshe. Umufungo wanje byose umugabo ye azambesha ashaka kuri iyi mufungo sha to umugabo ye mumva ari kubabara kibi cyane uburyo wagiye mu cyuka ukababara bigishimisha kikakumva uri kubabara nawe umugabo ari kumva bica umugore we eh aho ni sawa aho ni sawa yumva uburibwe nanjye yandi Mugabo yageze mu rugo nako nagaraje mu rugo avuye ku kazi ntabwo mvuye ku kazi none nakumva kasete iyi kasete byiburi yaza kuba yayumvisha aza ku kazi umwicanyi imenya atari kumwicira umugore Raj Mais tu me sais que je Hano ari kintu cyo kubwira. Shahid yese. Iyo byabisobanuye ko nzakubura byiteka. Kuki yese bsunne ke baad dunya. Ko na mugabo urumva ibintu ngaba bari umugore we. Umve. Mugabo yatangiye kubyumva byose. Kubera icyo uri kunyica. Urinde. Urinde. Tarani mujhe ek aisa sapna dikhaya. At tibro
Rero ntiyanyeretse ndoto. Kikat banane kili mu. Kugira ngo izo ndoto tuzigero yambwiye ko ruko nashingiranwa nawe. Aradiko. Ye tumhari maafi ke layak to nahi. Phir bhi ye sab kuch. Nabi zisi wimba basi zawe nyuma yuko mvishimi. Maaf kar sakte. Nimbo cheka ko ambabarira uze kumpamagara. Tena. Aaj jab tum ghar aaoge. To tumhe priya. Iri joro ubwo uraza kuza usanze umugeni wawe ntabwo uri buze kusanze priya. Ubwo yarabyumvishe umukobwa yatumye bajya kwica. Burya nawe ntagari warahamukunda. Yamusabye n'imbabazi. Yabyumvisha cyerewe. Umukobwa. Sinzi umugabo ni bwa kicyumba. Uyu mukobwa yari yamusabye imbabazi. Ora agar tu mujhe maaf na kar sake. Nutambabarira saza kuva muri iyi si mu mahoro. Kibura ariko nzi ko kibura umunsi umwe nigeze mbu wawe mu mutima no mu bugingo. Mugabo yarabyumvishe nyuma yahubutse. Yari kuba yababariye umugore we. Yatse modoka azebe ko yasanga byibura bataramuhita. Yaje mu rugo asanga polisi. Yaje mu rugo asanga polisi. Kugera hano abonye umurambo. Hari umurambo mu rugo bimeze ibiti. Umugore we baramwisha ubanza. Umugore baramwisha umugabo. Umugore yari yamusabye imbabazi ariko yabyumvisha kera. Yararize asanze bamurangije. Yabimenye yaraje azi ko byibura aje guhagarika ubwicanyi akababarira umugore we. Ariko byabaye kureba Puriya ari hano mu rugo. Nyagasani Puriya, Puriya ntabwo yapfuye. Puriya ntabwo wapfuye. Puriya arahari muzima. Yo, Puriya ni muzima. Yari azi ko Puriya yapfuye. Uriya murambo ni uwande rero. Utabimbwiye mbere. Kuki utabimbwiye mbere? Umugabo yise amubabaye. Buri ikosa ryose ribaha ahubwo ikibazo ni mwe mutababarira. Excuse me, Mr. Singhania. Wera gatunye kwa Singhania. Aapki bibi par janleva hamla hua hai. Mugore wawe yarokotse abari baje kumwica. Ubwicanyi bwari bwaje kumugirirwa. Ubwicanyi niwe wapfuye. Ubwicanyi niwe wapfuye. Washe kwicanyi niwe wapfuye. Yadmi aapke ghar mein dakhil hua hai. Usse lagta hai ya usse umwicanyi waje byasaga nkayi inzu yarayizi. Twe nka police twabibonye. Era deklije rero reba uyu murambo urebe nimba uyu muntu wabo muzi kuko twabonye asa nk'uwaruzi inzu mukureho sha. Kumbe kureba ahantu ubwo ari titibura uri nawe yari yohereje uza kwica. Ntabwo waba ufite miliyoni ijana ngo ujye kwica umuntu. Bazaguha izindi magana n'inyuma wohereza umupampu ukamuhamo nk'icuma akajya kwica. Nta mpamvu yo kujya kwica wihora iki tukarana. Kumbe se titi ari uwaje. Titi Brown yarahinjiye. Cyo ambonye se wari uzi ko njye naza kwica yenyereye kuri miliyoni ijana ahubwo mpa n'izindi magana n'usigaye. Titi yaraje bibi ko inkoni ntibajyaya. Uyu niwe watabaye umugore wawe akakatel ko yatagerera igihe umwicanyere ko yishe umuntu. Sir wacane wala topar wala hai. Imana yo mwijuru niyo yanyohereje mpakirira igihe nicuri yamwicanye ndatabara. Titi dore ngarashimirwa wambonye se naje nicuri yamwica. Yade apne kaha tha ki aise uribo kumbwira ko talali se ni inzu yawe yubatswe na business no gukora cyane kwawe. Talo business ikarte naje navuze ni watekereza gashinga nakora. Aap mere hath se Priya ko marwa kar mujhe phasana chahte the. Washakaga ko nica Priya kugira ngo uze kubinkiraho kari nge wamwishe. Nabitekereje nabyo. Mene apni jagah dusre aadmi ko bhejkar aapko phasa diya. Nanje noherereza umupampe wanje ngaze yice
noneho mwice noneho nanjye mbigushyiraho ko washatse kwicisha umugore wawe businessman kugira ngo nunguke cyane muri business uyu mugabo nawe afite ubwenge ati Brown yavuze ati iki kigabo kimbwira ngo nica umugore wacyo kincinja ko naryamanaga n'umugore wacyo ninica umugore wacyo kirandega ko ari njye wishe umugore wacyo nanjye nohereje umuntu yica uwo muntu noneho nanjye nkugire ko icyaha cy'uko wari washatse kwicisha umugore wawe Sotapa wa parishan lag rahe Ndabona batangiye kubangamirwa tuza turaza kuvugana nyuma ongera amafaranga cyangwa urege kariwe washatse kubicisha umugore wawe urayama neza noneho yose hey kikigabo ni kibi cyane ni kale he jisne hamla kiya tha uramugabo wishe umugore twamufumbuye yari babajura bakoraga mu mifuka lashi ke doran Bara masimini somo hai bihumbi magana tano. Ibazari kumunu ya chile milioni magana tano. Katangu bihumbi magana tano. Gubaji kui chumu. Ahasi hae. Kuri kwibaza dukora iperereza nti yakuye amafaranga ibihumbi magana atanu malum hui turaza gukomeza tuguha amakuru mugabagira mu bwo reka bavumbure kare wari watumyeho ngo bica umugore we telefone alo Priya ke saath itna bada hadsa aur tumne phone tak nahi kiya ibintu nkibyo bikaba ntunamamagare wa mwana papa to pareshan honge ago nashaka kugutesha umutwe nyugo Priya ko lekar Jaipur aa jao wo to acha oye tuza mu rugo uzane n'umukobwa pahunch gaya aur usne imani shimwe ko Titi Brown yahagere yigi agatabara umugore wawe ari nano mu rugo turi kuganira Titi Brown turi kumwe yaraje muri business nahita ducaho 8 minute reka mubwira ahubwo muvugane Titi Wino uvugisha umuvandimwe wawe uherutse gutabarira umugore cyageze no muri family. Eh ni Raj eh minshuti yanje umuvandi. Bro. Are yar ke shuti yanje shumisha umumeze ute. Kuri ameza nokuri cyo. Ubu business ki bat kiti na? Nari naje na muri business. Kuri ya deal nari nakuganirije umva kubesha. Are yo na? Ha bundi waje na wan? Waje. Take me out. Dash. Are. Angaraje araje umuvandi. Buri ni inshuti yanje cyane. Kigurye cyatangiye no kugera muri family yanje. Suri feri ya mbere isaparika hano katururi Priya uraje age kigize cyana mu rugo cyerekeza uraje pranam dadima jiti ro beti kaise ho thik ho kaisi ho priya thik ho chachi dore ukuntu bari bana oh muvandi muvandi bro mitsi myinshi wan acha wa tum log age jiza kuburi hano kabise le jao iski nazar utaro ji jao beti बेटे पुलिस को मालूम हुआ इससे पुलिस से मैं मुंह मोड़ हुआ तुझसे पुरिया कौन था उनका कहना है कि वो कोई चोर था मैंने मानता वो चोर था ए अंकल वो प्रिया पर ऐसे अटैक कर रहा था जैसे उसे मारने आया है जब इस संगा हम पुनः कुरिया में चंगी हर मुंह रुआ मुंह हिरिशंगु इच्छुक को नुको ना हजरी इजी पढ़ा है सब वाम गान वेर को से बिजनेस का पुरी मिट्टी नहीं तू जा एक बार हमारे बिजनेस के टर्म्स और कंडीशंस फाइनल हो गए तो समझ लो एहसान उतर गया नहीं तो आप लोग तो है ही Oya ibyo deni mwumve ko bimeze nkaho ryishye. Ndashaje hamwe kamwe mwe. Naje turaza gusubira. Katururi. Kyunki sans bhi. Ube hako no murugo bari kureba ga filme ka subanuwe na Rocky. Yitonze bucici. Bagihaye n'icyumba mu rugo ngo kiraremo yaje nk'umushyitsi. Aye. Eh, karibu karibu ndi kureba ga filme ka Rocky wanje. Utuba tunyuka kuza mu rugo. Kwanye ngo kuri kwivuko bagihaye n'icyumba. Umfase. Wisara ye. Jo tevar hai. Wo isliye hai na ki Harry ka katta. Deepak Sethi. Hari ka khun ne mba kasete ya babu ariyo iri gutuma wiyemera gutya ubyihorere aye kisi bhi tarah sabit ntabwo agaragaza ko ari nge wishe babu kyunki bhaiya khun tabhi mana jata hai jab lash mile uri ubwicanyi ubarwaye umurambo bawe ubonye none se umurambo wa babu uzangire ko gute ko nishe babu umurambo we batarawo ubonye ke mara ko to police bhi accident manti hai bataiye na jojo naramwishe bagira ngo nimpanuka Raj Singhania Raj Singhania तुम्हें फसाने का प्लान पांगो ना पांजो कुबी गुस्सा हुआ चीन से नेसा चेतो का दे दिया पुरी यानी वे वांग का अंपानी वामे मुचिए तुम उसे माफ कर मुबारी रे की बात जो निस्सावा मैंने कर अरे कुंजी सिनाम मुबारी रुरिया मुकोब का इसलिए जब तो मुझे प्रिया को मारने का कॉन्ट्रैक्ट देने आए उनको आज का कुमा कोतर मुनी चपुरिया से सफल करने का एक रही से ने चले सुनती मु पांगो बुरी चीवी नुपचा अंजी बचा चीन तमो नेसा कुरुश तुमने मुझे एक ऑडियो सुनाया था ना मैं तुम्हें एक वीडियो दिखाता हूँ वे उन विषय कसेट इंजरे का वेरे के वीडियो cyaje ubwe mpaga amafaranga ejo zice kuriya nagufataga video uburyo ejo ni kwa gatano kuriya na madam buraganza bazaba ari mu rugo bonyine cyaje ubwe mpaga amafaranga y'icyo umugore we kiriya dirisha nzasigara ifunguye abari cyo zinjiriramo video narayifashe uri kumikira kango n'icyo umugore wawe yagasanye kuriya azaza aje kwitaba telefone niyo na cyahiye telefone ntiuzayikupe
Марте вакуум. Ndashaka umwumva ari kurira sakuza apfa. Wabonye ko video nyifite? Yasalaga mera video kand. Era video yikunza uteze. Waise to idea mila mujhe. Kyunki saas bhi kabhi bahut thi. Kisuri chara bipanze neza cyane hano rayama yose noneho we. Eh. Eh. Wabonye? Ahoga. Ubuse dukora iki? Dukora iki? Conspiracy of murder me. सात आठ साल तो पक्की है अकगंबा ने कुकु तुम मुनुगे इचुमुनु निम्या किरिनुगे कुमुनान तुम्हारे साथ होगा तुम्हारी फैमिली तो नहीं बस विज़ा कुमुर जांगुए ने बमेंजे कोशात से कोई चिश्मो करे वाओ तुम्हारी बहनों के साथ शादी कौन करेगा ऐसे ने दुसरा शिंजरन वो ना बस चिबा वे बस कुरुमुनी इच्छा ये Nibumva ngo washatse kwicisha umugore wawe. Cha cha tumaye hatkari kyu lagiye? Niba kubona police gutwara wambaye amapingu bazakubaza ati kwambaye amapingu. Kubabonera ibisubizo bizakugora. Ibaze nyogukuru wawe. Maskini nyogukuru wawe namenye ko washatse kwicisha umugore wawe. Eh? Ibaze uriya mukecuru imfura y'i Rwanda. Wampaye amahita mabiri. Natwe tinda. Genda guha amahita matatu. Bela. Aya mbere. Priya ko talak aur uske sath har jane mein 100 crore rupaya. Tandukana n'umugore wawe Priya. Uduhere umuhe na miliyari dusra jail amahitamo ya kabiri ya khudkushi urajya muri gereza kubwo kwica agar pehla rasta pasand ho to kal tumhare naam se talaq ke papers tayar kar ushaka amahitamo ya mbere divorce jo zaba na itegu uzazi isinyume na miliyari dore ngo kina ryama mu rugo rwangira kura ariko uyu musore we kujo hamari deal ke char karo za miliyari 140 uzasisa me thoda waqt lagega na tab tak tabanzi koresha mu gihe divorce taraca mu harutubazo ndi kubaza ko nzikemuza Ugiye divorce taraca. Kikurikira mufite koko. Kiramufite. Akunino. Suri yashan. Cyamenye no kwambara gakoterega bagiye mu miliyoni menshi. Use ni nge wabonaga ikoteri itabera. Kristo Yesu nakuzwe. Yabonaga ikoteri itambera tunganya imyakora mu makote mora muri deshi. Eh, bona gakiti ti brown ikote ritambe. Wo titi ni umupampe wacu. Naramuzanye. Ndaremera. Nuturi ne yaterega twambera widebera muri filme. La grana to. Bona tsangu munye business nkawe sega nawe bitabera shani isahi bitaragera. Eh, niko. Bazini lega ya. Unza ni fungus. कोई बात नहीं वो तो मैं तुमसे कभी भी ले लूंगा अरे ओ भैया वो तलाक के पेपर्स लेके आना हां मुजनी मा प्रोसा डिवोर्स से शाहंगा तुजिरे फवा तुफे मुनजिर नबा पंपे बगुरिया मकोतु कुरना नबा पंप इबसे को ना तिजे इस बोना बा पंप आजकल बिजनेसमैन के लिए चारों तरफ से खतरा ही खतरा है और अभी इस बने बिजनेस विवाजो बितुजेंदा हो युफ्ता मफरांगे यावे फोन वहां से धमकी पता नहीं कब कोई क्या कर बैठे बाबा दुकानगा बा तू हमगरा नहीं मानफ मोना बा फता पंप साइन कर दो सिन्या रेरो मोना जे मुरुचिका रे बिकी विनो बिफा मुंजिरा ये जिम्मा प्रोजेक्ट फोर्स तांडो कनेरो या मुकोब गंजे कुबा ना नावे मुहेरे चिरेशे ना मिलियारी भैया रे बिमा पुर मेरे फैसला कर लिया है मैं जेल जाऊंगा ना इससे मैं कुछ चाका कुछ जेलिस लेकिन सात साल के लिए नहीं अरे को सिंधे बकतर गुमिया करीन गुयो तुझे मार कर ये मेरा जी जिरेसंगा तेरे को मियां का चुमी नहीं नरी को ना वे बीच ये गसन अच्छा क्या जो तो इन्हें ले आया तेरी लाश को मारी शिमगो आज़ाद ये ना बांपी बड़े मुझे कोई कोई रुमरां बुआ हो ना बड़ी ना तांचिरा हे नंबर नंबरा कटोरी हे या Nambor musore ndemera ngikereza cyabintu umuntu avuga ati genana kwica no kwirega kwica bamvuga imyaka 14 yaboroshye kwica umuntu ni imyaka 7 kwica babiri ni 14 yeah yari yari yaje mu gasuzu mafaranga yaya bariye yitiko sorry Yeah. Yeah. Sorry. Yeah.
kuzenguruka. Abayize umushinga neza mukaza mushaka umuhombya kandi ubukire uva bagihombije ugihori ho urabonye kura amenyo yasubira kubiswa katururi kura yimbunda मैंने सोचा था कि अब मैं कोई और खून नहीं करूंगा। क्यों चनी ना गुनारी निबुच्चे नहीं नरेम गरीबेंसे। तो जैसे बेवकूफ, आकसम शराफत से। अरे किसी को जी ना वो निजी शाकुनी बेरोंग मुझे त्रुमानी, मुझे गुप्त। प्रिया मुझे अब भी अच्छा नहीं समझती है। आज नहीं तो कल वो तेरी दौलत लेकर मेरे पास। मेरा चाहते चले जाकर तो मुन्नू मिजे शाज़ा जाता। तुम्हारे चाम को शबुंदी। कंगुरांजी से जो क्वीबानी रहना हुई। अतरा मुरांजी। कुरिया हजी। अतरा मुरसा। मुकुरिया हजी। जगसन। मुकुरे सफाई। चलिए तुम आ गए। मानी शिमुरा रो पुरिया। तुम्हारा पति कितना कमीना है? उयो मकबो ए मुरुस मिनियो राजे उकोरा। रिश्ते देखे थे ना? मुके छोड़ने था। उन्हें उकोरा तो चिनागरों में चनी। उन्हें रुआ मुहिरिश। तुम्हारा साथ है? ये शाक कुकीच। तारा हिरा शरी। ये शाक का कुकीच। मेरे पास इसका सबूत भी है। फिर ची में नियतु। जिस सबूत की तुम बात कर रहे हो मैंने उसी वक्त देख लिया था जब मैं ये सुना अच्छी वाली उम्मीदवार चोरों में सिंगा उषा को पुरम फरांगा कि अपने मतलब के लिए तुमने मैं ये ना बात बोल से वीश कुप्पो कुछ ना कुछ ये कुछ उषा का अच्छा दोस्त एक हमदर्द समझते चले जो कुरीन छुट्टी नज़ीज़ा अब पता चला कि तुम मुन्ने को मैंने पूछ लो मुन्ने मुरु मुरु मुन्नु वीकू अरे तुम्हारे पास वापस आना था नानु को ना कूस रहे होंगे तो सुबिरा ने बात का है कि तुम जैसे जलील इंसान के साथ मैं संदर्भ चुस्मां फुन्ने मैं यानी निंजे चिरा घावे ए वाह मैंने कंदी बांदिस ही ए जो सब जाजी कुगा सोजे हे अरसिक ए सास कुमुगोरी सास सास कुयर सर बांदसियो मुगोरी हे फायो कुआन्या कुस क्विक बेसबिते तारा मुरसा कबो मुकोरा वे मुकोरा भयं हे हे कुरबी आराम तेरूर यो ये बापे यो आ कुर्जा मुकाबो तुरुली यो बढ़िते पुन्ना ये बेशहीजु कबू यारा कई रुझान बने इंगागारी यारा कई मुयादी मगंबो रुझान बने ये यो वीरा रीव कबू यारा कई पुरस्सी उमोगुरे अब मज़े कुप्ची वो डरने से कुरिया मुगुरे को कुना हो यारा हुरी नीरी बांधी इबांधी नर्जोर जाशुत सुरिया मुगुरे मुगुरे ना रोहनी नीरी मुगुरे चिरा मुगीश रुगु मच्छा मुगीश कुराई चोमा चिता चिजो ना गुच्छा मुझे जो आई तच्ची बुतीरा हे nuko byagenze yashatse gukira bitanyuze mu nzira nziza abashaka kugeza mu kagambane mu bugome
Бутинка, вы. Да. Чикаго на гучапу и чапу ей бунда. Бунда! Ширами сасу. Сасу! Я рахинду чира. Сасу! Умуткуй. Никасан. Могоре боли чан я пуи. Чихери чичикаго мазаку на куна кеза качо. Эй! Бурец! Нас! Могори! Эрия Рашуцку! Касури Каража Камгери, какой камукунзе, гукудинангу тучири кундише кумучире, мукобга на урукунду рамуранга за Араюба. Шери! Я... Barakwereka ibintu byarasobanutse twarabasiganye nanone ntago nasiga ntabarangiye akazi Amerika nonyine wagura ibikoresho bya sport by'ubwenge ni muri Hopline Sport n'amajezi y'ubwenge ya original kandi biciro twanabimanuye nubwo ari twe dufite ibintu by'ubwenge ari vite ibikoresho n'imyenda ya sport bisobanutse kandi ku giciro cyiza abayobozi b'amakipe atandukanye ibigo by'amashuri abifuza ibikoresho bijyanye n'igihe bya gym tonic n'indi mikino itandukanye ntibikiri ngombwa gutumiza ibyo byose imahanga ni mugane Hopline Sport mwihayira inkweto za sport amajezi y'amakipe y'iburayi mwikundira n'ibindi bikoresho bya sport bitandukanye birimo ibyagufasha gukora sport mu rugo tugereho aho dukorera mu mujyi wa Kigali imbere y'ahahoze umurenge wa Nyarugenge iruhande rwahoze ari kwa Nkusi Godfrey.